radio itahuka ijwi ry'ihuriro nyarwanda ivugira Washington DC. Turabasuje mwese abaduteze amatwi ku mugoroba w'uyu munsi, aho turi kwa kane ku itariki ya munani nzeri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri. Mukaba muri kumwe nanjye Chantal Nyange muri studio za radio itahuka. Bakunzi ba radio itahuka rero, nk'uko mbimenyereye kwa kane ni umunsi tubagezaho ikiganiro ubukene n'imibereho mibi y'abaturage, aho turebera hamwe muri rusange uko umunyarwanda yifashe mu Rwanda, ko ubuzima bw'umunyarwanda bumeze muri kiriya gihugu cy'u Rwanda. Umunyarwanda rero yifashe ate? Umunyarwanda ahagaze ate? Umunyarwanda amerewe ate? Umunyarwanda akomeje gucuzwa utwe nk'uko bwije nk'uko bukeye nyine? Umunyarwanda akomeje guhondwa? Umunyarwanda akomeje rwose kwamburwa utwe kugeza no ku buzima? Umunyarwanda aracurwa bufuni na buhoro? Umunyarwanda nta majya n'amaza? Umunyarwanda nta mashyino mu mudiho? Umunyarwanda ni nyakujya? Umunyarwanda ni nyaguhera? Kubera iki? Kubera kariya gatsiko kayoboye ubutegetsi bwo mu Rwanda kamutsikamiza uko bwije n'uko bukeye, bityo umunyarwanda akaba nta bwinyagamburire akigira kigeza naho rwose aho acuzwa utwe kugeza no ku buzima? Umunyarwanda ntacyo afite cyo kuvuga mu bimukorerwaho, ugize ngo aravuze baramunyuruza. Uwo nguwo ni ubuziraherezo, ubuzima bwe bukaba buragiye. Abandi barabagaburira ingona, abandi abagize amahirwe barabafunga nyine, barabashyira muri amagereza yabo bakuzuza, akaba ariho bajya kubicira urubozo. Ubwo rero ubuzima bw'umunyarwanda abayeho abeshejweho na kariya gatsiko kayoboye ubutegetsi gakoresheje inkoni y'icyuma. Ibyo rero bikaba zarangirira hehe? Bikaba byarangira bite? N'umunyarwanda wenyine wo guhaguruka akirwanaho, kuko uburenganzira buraharanirwa, kandi umunyarwanda niba yumva afite uburenganzira koko agomba guhaguruka akirwanaho, kubera yuko kariya gatsiko ntabwo kazabumuha uburenganzira. Rero ni twebwe two guhaguruka tukirwanira, tukirwanaho, kuko ntawe uzavika ntarange ngo aje kurwanira uburenganzira bwacu. Bakunzi ba radio itahuka rero, reka ne kwizimba mu magambo tubirebere hamwe byose muri iki kiganiro ubukene n'imibereho mibi y'abaturage, mutegurirwa kandi mukagezwaho na Bwana Edouard Kabagema. Bwana Edouard Kabagema, ijambo ni ryanyu. Urakoze cyane, ndagushimye kandi ndagushuhuje, ngasuhuza na Serge mufatanya ku buhanga bw'ibyuma, ndasuhuza kandi abanyarwanda bose badukurikira, abanyarwanda kuri radio itahuka, abanyarwanda kuri huriro nyarwanda, bose turabashuhuje cyane cyane ariko turasuhuza abayoboke bacu barenise, abarenise aho bari hose ku isi n'abandi bose baharanira impinduka. Turabashuhuje kandi tuba tuhamagariye kwitabira iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Uyu munsi rero tariki ya munani z'ukwa cyenda bibiri na makumyabiri na kabiri, tubafite ikiganiro kigizwe n'ingingo eshatu. Ariko mbere yuko tuzinjira muri kamanze, nshake Mushimiye, ndabona asa n'uwageze muri tiziyo. Reka Mushimiye, waba utwumva? Ndabumva Edouard, namwe muranyumva? Turakumva neza cyane Mushimiye, turagushimye kuza kwifatanya natwe mu kiganiro. Wafata akanya ugasuhuza abatwumva? Ya, urakoze cyane. Reka mbanze ngusuhuze wowe Edouard Kabagema utegura iki kiganiro. Ndasuhuza Chantal Nyange na introduction nziza duhaye, ndasuhuza abandi bose bari buze kuboneka cyangwa turi buze gufatanya, hari abadukurikira, hari abakurikira ikiganiro live cyangwa se abazagikurikira cyahise. Ndasuhuza kandi abasangirangendo bose ba RNC aho bari hirya, aho bari hose hirya no hino, nyuma n'abakunzi bose baraditahuka n'abakunzi ba RNC bose muri rusange. Ubwo murakoze, turagira ikiganiro cyiza. Urakoze cyane Jean Pierre, turagukenera mu kanya utubwira iby'urupfu rw'umwamikazi Elizabeth wa kabiri. Ubwo mu kanya nyine niwe dutangiriraho, ukatubwira uko ibintu bihagaze aho ngaho mu Bwongereza. Mu kiganiro cyacu cy'umunsi rero, ingingo ya mbere turareba ikibazo cy'uruzinduko rwa Perezida Kagame ashaka kugirira mu birwa bya Belize. Ibi birwa akaba ari bizwiho kuba ari paradise fiscale, ahantu abantu bose, abantu benshi cyane bajya guhisha imitungo. Turareba rero muri ingingo, turibaza ese Kagame hari ikindi kintu cyaba kimujyanye iyo? Turareba iyo, turabira mu ngingo yacu ya mbere. Ingingo ya kabiri turi burebe ni ikibazo cy'ibintu biri kuvugwa i Kigali, bavuga bati
inteko iratumiza abantu babayobozi hirya no hino mu bigo bya leta babasaba isobanuro iriya pake cyangwa se ya komisiyo ishinzwe komisiyo mu nteko ishinzwe imicungire y'imari ya leta. Ikintu nabonyemo hari ahantu bavuga ngo RSSB kira kigo nyine cy'ubwishingizi cya domo cya umuntu yakwita kwa security sociale ni cya leta ngo gifite miliyari ngo gifite ubutaka bwa miliyari 137 kimaranye imyaka 10 kandi bibujwe n'amategeko. Turareba rero impamvu angaha tushaka kwerekana ko leta ya Kagame ari mafia, ni mafia iri ya leta FPR ni mafia rwose, kubera ko ikora spekulasiyo ku butaka kandi yashyizeho amategeko abuza abaturage kuba abantu bakora spekulasiyo ku butaka, ariko yo ubwayo ikabikora. Niyo tureba mu ngingo yacu ya kabiri. Ingingo ya gatatu turareba ikibazo cy'imibare itumvikana yo muri ejo heza. Baratanga imibare ariko ugasanga idasomeka neza, harimo ibintu bitumvikana, turagerageza kubisesengura. Rero Jean Pierre, turagushimye kuza mu kiganiro cyacu, tugize amahirwe akomeye kubera ko tubonye umuntu uri mu gihugu cy'Ubwongereza ushobora kuduha inkuru nyayo. Imaze kuhaba twamenye ko umwamikazi Elizabeth yatabarutse, niwe bita gutabaruka, yatabarutse afite imyaka 96. Ni ibintu biri kuvugwa cyane ku maradiyo yose no ku mateleviziyo yose. Ubu ngubu nta kindi kintu kiri kuvugwa ku mateleviziyo. Turagira ngo ubwo babiduhaho umucyo tubwire uko byagenze, biragenda bite, mbese bazasimburwa nande, igitegekanyijwe n'iki muri aho ngaho muri icyo gihugu, eske nyuma ye hari bavuga ko abami badakora politiki iwanyu, hari itandukaniro wenda waba ubona hagati ya Yuriya mu mwamikazi Elizabeth umaze kwitaba Imana n'umuhungu we ugiye kumusimbura, cyangwa se umwuzukuru we, sinzi uzamusimbura uwo ari we, ugura bidusobanura mu kanya. Reka tuguhe ijambo, uduhe umucyo kuri icyo kibazo. Ijambo ni ryawe Jean Pierre. Ya urakoze Edouard. Gusa icyo twari tumuziho iyo Queen Elizabeth ni umuntu nyine wari umaze igihe kirekire, urumva umuntu ujya kugira imyaka 96 ni imyaka myinshi, navuga myinshi cyane. Yagize ubushobozi rwose bwo kuyobora, bwo guhagararira Empire y'Abongereza, the Bakora Empire, igihe kirekire. Bari kuvuga ko nyine ni nawe wayoboye igihe kirekire, iwe yayimaze imyaka 70 ari umuyobozi, mbese ari we uheadinga Empire yabo. Kugeza ubu rero niwe wa mbere wayoboye imyaka 70. Ubwo ni ukuvuga ko buri myaka 25 yagomba kuyigira agira inshuro eshatu nyine agira bamwimika. Hari imidari yagiye agira, ko imyaka 25 ishize yahabwaga umudari, buri 25 agahabwa imidari. Ubwo yari amaze kugira itatu yose yarayirangije, abandi ngo ntago bagiye bayigezaho. Ubwo rero imyaka 96 si mikeya, ariko kandi mu myaka numva ari nko mu myaka ibiri ishize umugabo we nawe yaramaze kuva ku isi. Ubwo rero yarasigaye ari wenyine mu by'ukuri, n'agahinda nyine no kuba akuze byose ntago byari byoroshye. Ibiri kuba rero hano ni ibisanzwe, tubimenye inkuru tubimenye mu uyu mugoroba, ariko uri kubona irondere nyine huzuye abantu benshi, cyane cyane bagiye kwa buriya barahataramira, abari mu mujyi, abari hafi aho ngaho. Ntago tuzi ejo niba hari konji, ariko rero buriya ntago nanjye ndakurikira ngo numve icyo bari guteganya, ariko bagomba kugira igihe cyo kumushyingura mu bwitonzi, mu cyubahiro. Ni umuntu kubera iyo myaka yose yari amaze, kandi akaba ari urumva ni umukwini. Ubundi ubutegetsi mu bindi bihugu usanga bwihariwe n'abagabo, uretse aba bakwini usanga ari bo bashobora no gutegeka bakamara igihe kirekire. Mu bihugu birimo abami cyangwa abakwini nyine bikiyoborwa n'ubwami, usanga mu by'ukuri abaturage baho bagerageza gucisha bugufi, kububaha cyane cyane nyine bubaha nyine n'uburenganzira bw'igitsina gore, cyangwa se kubaha uburenganzira bwa buri muntu. Ugasanga abo babifite mu maboko yabo bagerageza kubikora mu by'ukuri ugereranyije yenda n'abagabo uko babigenza. Ariko we
kuko tumuzi twese tumuzi nange muzi akuze mbona ari umukecuru ari umuntu w'umukecuru mbese ukuze kuva natangira kumenya ubwenge uyu muntu ajya kumara imyaka 90 iba ari imyaka myinshi mu by'ukuri umuntu wese atadapfa kumara abongereza rero wasanga baramufashe bari baramufashe mbese nk'umuntu ubitse umuco rwose gakondo wabongereza bakabimwubahira bakabimukundira bakabimukundira ariko ntibitume nyine batumva ko ari uburenganzira bwabo nyine gukunda umuco wabo kubaha umwamikazi wabo mbese yarepresentaga umuco mu by'ukuri muri rusange hanyuma nubwo twabonagaho nk'aba premier ministre bajyaho umwakamaraho imyaka 2-3-5 nakabona aragiye ariko niwe wabaga ufite ubwo bubasha bwose abaturage bubaha kurusha abandi bose ubwo rero kuba agiye ubu ngubu no mu imyaka navuga umuntu yagiye arababaza ariko noneho kugira ngo agire akore ibi mbese agaragare nk'aha ikiremwa muntu urya n'ikiremwa muntu intege zigeraho zikaba nkeya kugira ngo yigendere nibyo afite uriya Prince Charles nawe amaze kuba mukuru ni uri uzamusimbura buri bazagenda igihe cyo kumwimika numvise bavuga ko bishobora kuba vuba kuko agomba kwimikwa aho nyine umwamikazi agendeye hanyuma asize n'umwuzukuru William nawe ni mukuru yamaze no kubona afite n'abuzukuruza William nawe yarabyaye urumva ni uruhererekane rwabo nyine ruzakomeza nta mpungenge gusa uretse ubu ngubu kimwe n'isi yose hari abantu bavuga bati ibintu bihugu ntibikwiye kuyoborwa ku buryo bwa kingdom bwo kuyobora ku buryo bw'abami abaturage hano nabusanga babivuga cyane cyane ibyo bavuga byo guha uburenganzira uwari wese kuvuga ariko ugasanga we yagiye abibona akabyubahiriza akajya asa n'uwegerayo gahoro gahoro mu bintu byose by'igihugu ariko umuco we akawukomeza uwabongereza nyine uko awuzi kwa hari benshi awurusha akagerageza kubumbatira ubwo rero usigiye Prince Charles nawe azawusigira William nawe azawusigira undi urumva biracyakomeza uburyo atagiye yivanga muri politike n'uburyo yenda abantu bamwizera abenshi bamufitiye icyizere nibyo yenda ntawamenye niba kuri Prince Charles nawe bizakomeza ariko ibyo ari byose ni igihugu cyacyo cyose gikunda umuco wacyo kandi hari uzahaguma byanze bikunze hari ibintu biza nyine ukabona bisa n'ibishaka guhungabanya ariko uko byagenda kose yiwe natwe niba twagiraga amahirwe tukagira umuntu kubaha twese duhuriyeho byaba ari byiza nko mu gihugu cy'u Rwanda ugasanga nawe hari umuntu abantu bose bubaha utabavogera utabarira imitungo udasesagura utagira ute ibyo bintu biba ari byiza mu bya sosiyete yose niko igomba kumera rero ubwo ngubwo hano nuko bimeze nta bintu byinshi turamenya uretse kubona abantu bose bababaye aba ku mateleviziyo no hirya uri kubona bari kureba ku mateleviziyo ugasanga nibyo biri guhita bari kwerekana uko bimeze abantu bakabaha amajambo hirya no hino mu gihugu batanga kondoleanse nyine ariko ibizakurikiraho ibyo gukorwa by'imihango no kumushyingura n'iki byose buriya tuzabimenya ejo icyo tuzi nuko Prince Charles nawe azimikwa vuba bishoboka gusa icyo narangiza mvuga nuko yenda agiye mu by'ukuri yari amaze gutanga kwemerera uyu mudamu ugiye kuyobora uyu premier ministre kuyobora iki gihugu cy'Ubwongereza n'ubwo yagiye ejo bundi hashize muri abanza kumuha umugisha nyine kugira ngo amuhe uburenganzira bwo gushyiraho guverinoma yari amaze kubikora rero ubwo agiye abikoze ubwo niwe murimo wa nyuma ntekereza akoze wo mu buyobozi bwe ibyo rero akaba ari byo yenda iyi guverinoma izasigarana kugeza igihe nasharirwa nawe azabazaho dukurikire nyine dukomeze uwo muco wabo w'Abongereza ibikorwa biracyaza ubwo turakomeza kubikurikirana cyane ko akiri vuba urakoze cyane Jean Pierre kuduha ayo makuru kuduha umucyo kuri ibyo biri kubera aho ngaho mu Bwongereza ubwo tubafashe mugongo ibyo aribyo byose mwihangane niko bimera reka dukomeze ikiganiro cyacu rero uyu munsi turareba ingingo yacu nyamukuru turareba ikibazo cy'urugendo rwa Kagame mu birwa iyo nkuru reka nzi nyibashakire noneho mutagira ngo wenda ni ibintu by'impuha umuntu abavuga reka nzi mbashakire iyo nkuru
Kagame muri Google ugiye muri Google kwandika Kagame Belize urabona hari inkuru nyinshi ndeka zibasomere gusa imitwe yazo munze hari inkuru yitwa ngo ikinyamakuru cyo mu Caribbean National na Caribbean National Weekly .com kiravuga ngo Rwanda President to pay historic visit to Belize ikindi kinyamakuru cyitwa ngo National Wide Radio kiravuga ngo President of Rwanda to pay historic state visit to Belize President ikindi kinyamakuru cyitwa ngo Caribbean Loop News kiravuga ngo President of Rwanda to make official visit to Belize ikindi kinyamakuru cyitwa ngo press office dot gov nicya guverinoma kiravuga ngo official visit by President of Rwanda government to be of Belize press office bintu byo nyibye kindi kikavuga ngo Belize to receive a visit from Rwanda President Paul Kagame ngo ni ikinyamakuru cyitwa ngo Saint Vincent Times kindi kinyamakuru kikandika ngo President of Rwanda Paul Kagame visit next week uki kikanavuga ngo kirashyira amatariki ngo Kagame azaba ari muri birwa bya Belize hagati ya 14 na 15 z'ukwa 9 2022 ibinyamakuru ni byinshi cyane byanditse kuri iyi nkuru Chantal ni butwumva wakwinjizamo mbaduko ukamuha link akaba yabasha kurikira ibiganiro cyacu noneho reka tugende rero turebe angaha uko ibintu bimeze ibinyamakuru nko nari nabibabwiye mu kanya byose ni byinshi cyane biri kwandika ko Perezida Paul Kagame azagira urugendo ngo rw'akazi muri birabirwa bya Belize hagati ya 14 na 15 z'ukwa 9 2022 ngo ubutumire bwo kusura birabirwa Kagame ngo yabuhawe na Premier Ministre wa Belize igihe yazaga mu Rwanda muri ya nama ya CHOGM ibihugu bya Commonwealth y'ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza uwo Premier Ministre wa Belize nawe yaje mu Rwanda kuko igihugu kivuga icyongereza ngo naho yahaye ngo Kagame ubutumire bwo gusura birabirwa bya Belize noneho rero ahangaha ikintu ariko umuntu yakwibaza baranavuga ko muri ama hari aho bavuga muri izi nkuru hari bavuga ko ngo Kagame nakora urugendo muri Belize ngo bazagira n'amasezerano ngo bilaterali ndonka huzi ibyo bihugu byombi u Rwanda n'ibirwa bya Belize ngo bazasenyana amasezerano kandi ngo bashobora kuzavuga ngo bazavugira ijambo mu nteko ahangaha ikibazo rero twebwe umuntu yakwibaza ni Kagame agiye gukora iki muri biriya bihugu muri biriya birwa ni ibirwa bito cyane kuko iyo ugiye kure usaseguye ubona ko ari ibirwa biriya birwa ngo bifite abaturage bageze ku 400 gusa 400 rero abaturage buriya iyo urebye mu turere mu Rwanda ufite uturere 30 ariko burya muri karere urebye kaba gafite abaturage hafi 190,000, 1,493,000, 1,415 mbega akarere amuhaye ne buryo urebye kaba gafite abaturage 400 mu Rwanda kwa ngo ni ukuvuga ngo biriya birwa bya Belize Kagame agiye gusura bifite abaturage bangana na karere kamwe ko mu Rwanda n'abari mu karere kamwe mu Rwanda na karere wenda mu Ruhango Ngoma cyangwa se ugafata Gisagara ibintu byo nyibi ndongo na karere kamwe ko mu Rwanda amfite biriya birwa byose na karere kamwe ko mu Rwanda turibaza rero inyungu zimujyanye kandi murabona na hantu kure cyane ngo muri Mer de Caraibe hariya muri Atlantique ni kure cyane ikintu ashaka hari ahantu niki nta munyarwanda uzaje gutembera hari ahantu bari abantu ntibazaza mu Rwanda gutembera nabo na ni igihugu cy'ituristike bari hagije n'ibiki byose nta butunzi bw'igitangaza bafite usibye ko donko bavuga ko bije yabo produit intérieur brut yabo ntagari nini cyane ni u Rwanda rubarusha ntuza amafaranga ariko ku muturage wo muri Belize ngo yinjiza bamubarira hafi 4,500 by'amadolari ku mwaka urumva ko akubye inshuro zirenga 5 umuturage cyangwa se n'inshuro 5 umuturage wo mu Rwanda urumva ko barakize cyane paraporo yawo mu Rwanda bafite ngo turisme ubukerarugendo ngo ni ibirwa byiza cyane bifite ngo plage zigera kuri hafi kilometero 300 za plage ngo bafite petroli bafite amafi
ubuhinzi bwabo ngo ni nka 19% by'umusaruro mbumbe, ariko ahakomeye cyane naho bavuga ko za serivisi muri ibirwa bya Belize serivisi ngo zirepereza 60% by'umusaruro mbumbe serivisi, kandi muri izo serivisi bavuga ngo 60% gusa akaba ari byo muri izo serivisi 16% n'ubukerarugendo. Ni ukuvuga rero ko izo serivisi bavuga zituma cya gihugu gikira nafete nibyo bita n'abanyamahanga bajya guhisha amafaranga, kuko ngo muri mirongo mu gihumbi kimwe 1990 biriya birwa byo muri Belize ngo byakoze itegeko ryitwa ngo International Business Company IBC, no yakaba ari amategeko cyangwa se itegeko ryorohereza abashoramari bo mu mahanga kujya guhisha amafaranga yabo muri ibi birwa, kubera ko impamvu tuvuze guhisha yo amafaranga murayumva mu kanya. Donc ni itegeko rishishikariza abantu kujya guhisha amafaranga yo, donc hari amafaranga ari abantu baba amafaranga abantu baba barabonye mu buryo butemewe n'amategeko barayibye, abantu wenda bakora mu bintu by'umafia abategetsi biba ibihugu byabo abadashaka gusora barabonye amafaranga mu buryo bwemewe n'amategeko ariko badashaka kuyasorera, abo bose hari amategeko abarengera muri biriya birwa bya Belize ku buryo bashobora kujya guhishayo amafaranga yabo abakayatunga atekanye adasora ambamereye neza. Urumva ko icyo kirwa Kagame agiye gusura turimo kubabwira uko kimeze, mwumve neza icyo kirwa uko kifashe naho tumenya ikintu kimujyanyeyo, kubera ko egabira noroshye ni mumara kumva icyo kirwa uko giteye murahita mumenya ikimujyanyeyo mfite, kuko niba ubonye umuntu agiye mu rusengero cyangwa muri kiliziya ku cyumweru hari amahirwe menshi ko umuntu yabagiye gusenga, wabona agiye muri karitsiye y'indaya ari kwinjira mu nzu zikorerwamo uburaya muri karitsiye y'indaya cyangwa bamwe muri za gikondo iyo nyiyo ukabamenya ko umuntu hari amahirwe menshi ko yabagiye gusambana n'izo ndaya, ihaba ubonye umuntu yinjiye akaba agiye muri toilette ahantu hari ubwiherero hari amahirwe menshi ko umuntu ashobora kuba agiye gukora nyine ibyo abantu bakorera muri toilette murabyumva. Urumva rero ko nitwumva ibyo birwa uko bimeze ni naho muhisa mwumva ikintu kijyanye na Kagame urebye. Donc ibyo birwa birangwa nuko ngo ni paradis fiscal par excellence, ahantu abanyamahanga abantu bafite amafaranga abo mahanga bajya guhisha amafaranga yabo kugira ngo adasora cyangwa se atamenyekana kuhisha amafaranga kwa. Donc ni paradis fiscal izwi kandi amategeko yaho aranabyerekana. Ahangaha baratubwira ngo ririya tegeko nyine ryorohereza ntagarukoreza abashoramari, itegeko ryorohereza abantu bajya guhisha aya mafaranga muri biriya birwa bya Belize ririya tegeko barishyizeho mu gihumbi kimwe 1990 ngo hashize imyaka 10 gusa bamaze gushyira iryo tegeko ryorohereza abantu nyine kujya guhisha aya mafaranga, ngo muri biriya birwa bya Belize hari hamaze kugera amasosiyete ibihumbi cumi na bitanu y'abanyamahanga abantu bajya guhishayo amafaranga. Ubwo rero muratangira kumva uko impamvu uriya mugabo Kagame ashobora kuba agiye muri birabirwa. Iriya tegeko rero riteye rite, iriya tegeko rituma bavuga ko birabirwa bya Belize ari paradis fiscal cyangwa se ari ahantu heza cyane habereye kujya umuntu yajya guhisha umutungo we ukajya guhisha amafaranga kugira ngo adasora cyangwa se amafaranga wabonye mu buryo butemewe n'amategeko ukagenda ukayahishayo akabaho atekanye nta kibazo. Iryo tegeko riteye rite rituma hari ahantu nyine abantu bajya guhishayo amafaranga ari benshi cyane, numvise amasosiyete yagiyeyo ibihumbi 15 mu myaka 10 gusa. Iryo tegeko rero hari ibintu abonye biranga ririya tegeko ryorohereza abantu kujya guhisha amafaranga muri biriya birwa ngo hari icya mbere umuntu yavuga ngo ujya guhisha amafaranga iyo umuntu ugiye guhisha amafaranga muri biriya birwa bya Belize ngo ntategetswe kugira umusekereteri cyangwa undi muntu uhatuye ukubimufashamo, ngo umucungamari umwe cyangwa se umunyamigabane umwe ngo arahagije kugira ngo ahafungure sosiyete. Umunyamigabane ashobora kuba n'umucungamari icyarimwe, umunyamigabane ashobora kuba n'umucungamari icyarimwe. Ikindi umucungamari cyangwa umunyamigabane ashobora kuba ngo ini persone morale cyangwa se ini persone physique. Ikindi ngo ushinze sosiyete mu birwa bya Belize
ntasorera inyungu z'amafaranga z'amafaranga ye dore amafaranga aba yabitse yo ariko iyo afite amafaranga wenda aramutse hari ukuntu wenda ayabyaza ndingwa amafaranga ye aturutse hanze inyungu ziturutse hanze zari muri Belize ntabwo uzisorera amafaranga yawe ari hanze ntuyasorera n'amafaranga ngo wagiye kubikayo wagiye kuhishayo iyo abyaye inyungu muri Belize ngo uri muri Belize ngo ayo mafaranga nayo ntuyasorera izo nyungu ntuzisorera ngo kubera ko ngo utari umunyagihugu muri Belize ubwo ibintu byanditswe na n'amasosiyete agenda akangurira abantu kujya gushora imari muri Belize bekanze ndabona kandi ko maduka yabahageze nzi ndebe nzi niba badukura twumva yego okay ni byiza cyane rekanze ndangize nguhe ijambo donc mwumvise rero ko muri hariya muri bibiri bya Belize hari amategeko meza cyane umuntu yakwita ku bantu b'ibisambo abantu b'abajura abantu bajya guhisha amafaranga kugira ngo adasora cyangwa se kugira ngo amafaranga wakoreye wabonye mu buryo buteme n'amategeko hatazagira umuntu uyavumbura akabaya kwaka murabona ko hari amategeko meza yatuma ujya kuyabikayo kuyahishayo kwa noneho twibaze rero mwumvise hari ahantu uko hameze ikintu cyaba kinyakagama ikindi ni ikihe usibye kujya guhisha amafaranga ntabwo ari si igihugu cyafasha u Rwanda n'abantu n'ahantu hari kure urumva ko urebye uko cyakirwa giteye n'ibihakorerwa uhita umenya ikijyanye ukagame kandi birumvikana mwumvise ko mu minsi ishize bavuga bati abantu bagize wenda uruhare mu gusimu abantu bagize uruhare mu gushimuta rusesa bagina imitungo yabo bazayihiga hiri hose ku isi bayifate hari n'ikindi nibagiye kubabwira wenda hano hejuru nsubiye inyuma gatoya baravuga ngo uwafunguye sosiyete cyangwa se uwaje guhisha amafaranga muri biriya birwa bya Belize ngo nta izina rye ntirishobora kumenyekana ngo kereka ari iyo bibaye kwenda ubucamanza cyangwa se ubucamanza bubitegetse wenda yagiranye ibibazo n'ubucamanza izina rye nurika bagasaba ubucamanza bugasaba ko wenda izina rye rimenyekana ariko ubundi muri rusange ntabwo ngo izina ryawe rishobora kumenyekana kereka wowe izina ryawe uramutse ugiranye ibibazo n'ubucamanza bugasaba yuko wenda ba izina ryawe baritanga ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ngo ntabwo rwose ushobora kumenyekana mwumva rero ko hari ahantu hari amahirwe menshi yuko Kagame yaba agiye guhisha amafaranga buriya arabona ko n'ibintu birimo kugenda nabi ubutegetsi buri kugenda bumucika arimo gushwana n'abamushyizeho aziko amafaranga yose yayabonye mu buryo buteme n'amategeko yica abantu yambura abantu ibyabo anyereza imitungo ya leta azi neza ko naramukavuyeho imitungo ye aho iri hose bazayihigisha uruhindo bakayibona bakayizana nizo mpamvu buriya arimo kugenda ashakisha za paradifis ko ni nyinshi cyane ahantu abantu bajya guhisha amafaranga ni henshi ariko buriya arashaka ahatekanye kurusha ahandi aho umutungo we wagenda ukabutekanye kurusha ahandi akaba arizo mpamvu agiye kuyahisha aho ngaho inyuma y'isi umuturwa duto cyane nababwiye dufite abaturage bangana n'akarere kamwe k'u Rwanda mu birwa ndumwe ahantu kuri cyane akaba arizo mpamvu ajyanye ariya amafaranga ariko ntibukeke ko agiye gusura ngo ni ibibazo ngo ku nyungu z'igihugu na kada urebye ibikorwa muri kiriya kirwa ni uguhisha amafaranga ni uguhisha imitungo nta kindi kimujyanyeyo iyo ugiye mu rusengero ugiye gusenga iyo ugiye ku musarane ugiye kugira ibyo ukora iyo ugiye mu aho indaya zituye zikorera nawe ugiye mu ndaya nawe rero agiye guhisha amafaranga nk'uko n'abandi bose bajya hariya baba bagiye guhisha amafaranga ikindi kintu kigaragara ko ari hari ahantu hari amategeko meza abereye ibisambo abantu bajya guhisha amafaranga baravuga bati iyo wafunguye sosiyete muri biriya birwa cyangwa se waraje guhisha amafaranga ngo iyo ushobora gusohora amafaranga yose ushaka cyangwa ukinjiza ayo ushaka yose ngo nta muntu n'umwe ugusaba ibisobanuro ni ukuvuga ngo iyo uhari ariho utuye warafunguye sosiyete bakuzi ushobora gufata amafaranga yawe yose ukayasohora ushobora kwinjiza ayo ushaka ngo ntawe ugusaba declaration urumva ko aho hantu nibyo bita paradizo kuko cyo bita paradis fiscal rwose ahantu ushobora kunyuza amafaranga kuri douane ayo ushaka ukayasohora cyangwa ukayinjiza nta muntu ukwatse declaration
na ni ibintu bidasanzwe umwe bari kwari hari ibintu byinshi byerekana ko hari ahantu ari paradis fiscale kandi nta kindi kintu kijyanye kaga Amerika ndekeraho ngaho mushimiye ubutwihanganiye mushimiye Jean Pierre ubutwihanganiye gatoya twakire mbaduko muri iki kiganiro abanze tumusabe gusuhuza abakunzi ba radio itahuka abatwumva noneho anatange anatange igitekerezo kuri ingingo ya mbere ndumva anihuta ikaze mu kiganiro mbaduko urakoze kumpa ijambo Edouard Kabagema ndakuramukije nkaramutsa na Jean Pierre numvise ko ari mu kiganiro nkaramutsa nabo kuhanga bw'ibyuma Chantal na Serge nkaramutsa nabo duteze amatwi bose cyane cyane abayoboke b'Urwanda ariko n'abandi bose bakunda radio itahuka yabaramukije ya urakoze nizeye ko ndikumvikana kuko iwacu hari imvura turakuma neza cyane gatanu kuri gatanu urakoze cyane niba rero nyemereye navuga gatoya cyane ntabwo nshaka gutinda kuko ntabwo niteguye neza ndagira ngo ngiye akantu mvuga kuri kandi nisegura ko maze igihe kinini cyane ntaza kuri radio itahuka ariko ndayikurikira nyumva umunsi ku munsi ariko kuza kuri radio kuri antene ntabwo nashoboye kugenda kubera imbaraga nkeya kubera indi mirimo mbo hanyuma rero ntabwo nabakurikiye neza cyane ariko insanganyamatsiko nari nyizi kuri iriya Belize rero iri Presqu'île ya Yucatan iruhande ya Mexique nk'uko bivuze kuko ni paradis fiscal ariko kuri kaga nta gishyashya kirimo kuko hariya hantu muri Caraïbe amaze imyaka myinshi ajyayo twibukiranya yuko yahoze yagaragaye ntiyabyemeye cyangwa yabyemeye atabyemera ariko yagaragaye neza yafatiwe mu cyuho muri Panama Papers Panama rero ntabwo ari kure ya hariya ni hepfo gatoya yaragaragaye ibinyamakuru byaramwerekanye kandi biri seriye bitabeshya nawe nta nubwo yabihakanye ahubwo bagerageje gufunda bavuga ko ngo basobanura impamvu bagiyeyo cyane cyane nyuma y'intambara ya 1994 kuko hari kera cyane ajyayo ubwo rero afite uburambe bwo kujya muri za paradis fiscaux nicyo nshaka kuvuga mu minsi yashize nabwo yagiye ntabwo nibuka neza ikirwa yagiyemo ndakeka ari Barbados yagiyeyo ari kubeshya ko ngo ari gutegura ibya Commonwealth nanone aranyanyagira ajya muri Jamaica byo ntabwo ari kera rwose muri uyu mwaka nabwo yagiyeyo twibaza icyo agiye gukorayo n'ubu ntabwo tukizi ndumva kuri radio itahuka haratambutse ibiganiro bivuga bisobanura neza ko nyine yagiye muri Jamaica ariko we nyine avuga ko ngo ari ukubera Commonwealth kubera Chogango okay na hariya rero ndumva ofisiyo roma avuga yuko kubera ko ngo bakoze batsuye umwana kubera guhura mu nama ya Chogango yabereye Kigali ariko nk'uko wabisobanuye neza kaga ntabwo ajyanwa n'ikintu kimwe ajyanwa na twishi ikindi kubera imitungo ye agenda yishahisha akaba ari gushaka rero ahantu yayihisha cyane cyane ayivana nko muri USA ayivana muri Amerika ayivana mu Bwongereza ayivana mu bihugu bigendera ku byubahiriza amategeko neza byubahirizwa n'amategeko ya kiremwamuntu kenshi ya muri makeya ibihugu bishobora kuba byamubwira bati aya mafaranga ashobora kuyafatira biturutse ku zihe mpamvu biturutse kuri Paul Rusesabagina bijyana na Khashoggi ban yuko bigaragara ibihugu hafi byinshi byemeza ko Rusesabagina yashimuswe Kigali yonyine u Rwanda rwonyine rwo ruvuga ko rutamushimuse ko ngo rufite uburenganzira ngo rwubahirije amategeko international kandi banibuka neza umunsi yafatwaga umunsi twamenye ko yafashwe batatubwiye ko bafatanyije n'ibindi bihugu bakoresheje Interpol baramufata icyo gihe Emirates irabyihakana nibwo bahinduye bagenda bahindagura none ubu ngubu noneho tumva Amerika yo ayitsindagira ivuga yuko polisi Rusesabagina yashimuswe n'ikimenyimenyi bamuzanye n'indege yabakaga cyangwa yaba private jet bakoresheje ntabwo ari ku mupasaje agenda ntabwo ariko bamutwara ntabwo ajya gutanga 2023
y'amadolari ngiye gushimuta umuntu. Bo tugarutse rero kuri Paradis Fiscal ya Belize, babisobanuye neza ukuntu ikora, ukuntu abantu bajyana amafaranga, ukuntu abantu bidegembya, ukuntu abantu baprofita, nta kintu na kimwe bahisha amazina, bahisha byose ku buryo kuzavumbura uwo muntu biruhanya. Ariko ndagira ngo nsobanure yuko duhomba kabiri, u Rwanda ruhomberamo kabiri, byumvikane. Kari agatsiko gakora nk'amafiya k'i Kigali gasanzwe kiva, ibyo ntawe utabizi. Ariko iyo bibye noneho bagakora nk'amafiya yo mu Butaliyani cyangwa muri Zahambi, bagacururiza mu gihugu ibintu byabo bakajya babibranche, niba bibye amafaranga ahanaha, noneho bakubaka. Muri kunyumva? Turakumva. Okay, reka nkomeze. Donc icyo mvuga ni uko iyo afata amafaranga akayajyana Belize, u Rwanda ruhomba kabiri, ntagahinda rero ntagahuma munwa, kuko ubundi za mafiya zindi zemvetsa mu gihugu, ubundi babaka ibitaro, amafaranga bafashe bavanye ahandi bakayabranchira noneho, ariko agakora mu gihugu, noneho agatanga imirimo, agatuma n'abantu bakora bagira icyo bunguka, nubwo ari aya mafiya. Ikibazo wenda ni uko nyine imisoro bayiba bakayicira ku ruhirya, noneho leta ntiyunguke cyane nk'uko byagumye kugenda. Ariko byo n'ubundi EPR abikora cyangwa entreprise za EPR zirabikora, ariko hariya noneho bigenda gute? Amafaranga y'amadevize arayafata ayajyanye, ayambukije Osea, ayajyanye Belize. Icyo gihe rero umuturage wo mu Rwanda ntabwo azabona akazi ko amadevize yagiye, kandi binatuma ndumva na ekonomi kwa mabyi hari byinshi byabyishe by'igihugu, kuko iyo amadevize yose iri kuyajyana hanze, urumva ko ifaranga ry'igihugu cyawe naryo ntabwo rimera neza, ntabwo biba stable kuko amadevize ari kugenda, niba ntibeshye. Aho rero nugomba kabiri, byumvikane. Ikindi urugero ntanga ni kwa Mobutu Sese Seko, amafaranga yaheze mu Busuwisi bagenda bagarutsa duke ku mamiliyari y'amadolari yaheshe mu Busuwisi, kubera ko nyine banki nayo ni nk'ibisambo, barakubwira ngo gukoresha za kode n'ibyo byose, ibintu amazina atagaragara, ntamagara amazina yemewe, none izo kode rero umuntu wa nyirazo iyo atagihari hariyo uzibura. Iyo uzibuze rero ninde wunguka niba usigara ayo mafaranga? Ni banki. Kugira ngo abanyekongo bazaze bavuga bati aya mafaranga biragaragara neza, turi sure turafite ibimenyetso simusiga yuko ari mu butu yazanye, ibyo bimenyetso kenshi barabibura, memu n'abana hari igihe babibura, urebe n'akaga ukuntu ateye n'ukuntu afite paranoya, ibyo bimenyetso bishobora kubura. Ikindi kinanya ari kwibaza ho gatoya, kuki atohereje Ivane? Kuki agomba kwigirayo? Ariko ibyo tubyihorere tubireke, uko biri kose ari guhisha amafaranga kubera ko afite ubwoba yuko iriya Khashoggi bank ishobora kuzamukoraho, kandi abantu benshi batangiye kujya bamaze kumenya uwo ari we, nubwo bamwe bagenda babeshya bavuga ko ngo ari igitangaza ari Imana, ariko amahanga menshi, ibihugu byinshi yabanje gushuka, bakoranye, bamushyigikiye, batangiye kumwitaza ku buryo rero agomba kureba aho azajya kuyahisha. Icyo kibazo rero kikazaba kizamugora, n'abazamusimbura nanavaho, natwe kujyayo kuyashaka biragorana, bimenyekane ko bigorana, birashoboka ko biragorana. Hari abavoka baba specialiste muri ibyo bintu, hari abantu bamenyereye muri IT bamenyereye, ariko biragoranye kugarura ariya amafaranga. Ikindi baba bayagiye bateye imirwi, nicyo gituma ajya mu bihugu byinshi, ku buryo rero ibifu kubikurikirana nkurikijwe n'uko Profesori Kamanda abivuze birashoboka, nk'uko nawe byanditse yuko n'ibihugu byinshi byavuze ko uko biri kose ari imisoro igomba gutangwa ku mafaranga ayo ari yose. Ntabwo umuntu wajya kuguhisha amafaranga ngo ukomeze kuba nta musoro n'umwe yishyura. Icyo nshaka kuvuga ni uko rero ikibazo kiramukomereye, uko iminsi igenda yicuma niko agenda abona ko ibintu bigenda bishyuha, akaba atangiye nyine guhisha amafaranga ye. Twebwe icyo twakora ni uko tujya tumenya izo mvuma, tukazimenya, tukazinota,
hanyuma igihe cyazagera batwaka informasiyo tukazatanga cyangwa batanga ikirego hanyuma amafaranga kuko byanze bikunze azagaruzwa ariko ntituzacyura umunyu ngo dusange iba ryanyaka miliyoni 500 usanga udashoboye no kugaruza miliyoni 100 z'amadolari cyangwa bitera ibintu byari bibabaje ndabaje icyo navuga naho ibindi byo yari kuvuga ngo agiye umubano mwiza ngo babone ibitangaza yakoze mu Rwanda ibyo ni ikinamico bahora batubwira nimba ari cyo nabivugaho murakoze yo ndumva naba ncumbikiye aho ngaho wenda nkumva ntagi igitekerezo wenda Jean Pierre yaba ari butange murakoze urakoze cyane mba duko sinzi niba wifuza gukomezanya natwe ariko uramutse ufite ibindi ugiyemo biguhamagara wakwigenda nta kibazo turakoze urakoze kandi kuba baje kutera inkunga ubwo ni wowe uhitamo icyo wakora Jean Pierre hari dufite umushyitsi dufite Denis Urugendo uje sinzi niba yabatwumva Urugendo uratwumva yego ndabumva turakumva uratwumva Urugendo yego ndabumva neza okay urakoze cyane kuza mu kiganiro kwibatanya natwe ikatugwa kanya usuze abatwumva noneho iriya ngingo sinzi niba wayikurikiye niba hari igitekerezo uyifiteho wagitanga wenda tukajya ku ngingo yacu ya kabiri akaba ariyo Jean Pierre wenda aza kuganiraho nawe ijambo rya bose rugendo urakoze cyane Edouard reka ntangire ngushimira nshimire n'abagenzi banjye turi kumwe yaba ari Jean Pierre mushimiye yaba ari na Mbaduko n'abandi batwumva n'abazatwumva nkaba mbasuhuje ubwo rero icyo nakongera kuko ikiriya gitekerezo wakivuze neza kandi rura rugendo rwa perezida bavuze perezida Kagame ko azajya muri kariya karwa ngo ka Belize ikigaragara impamvu baba batanze abanyamakuru nabo niyo baba babwiwe ariko nakunze yuko we wasisenguye we uravuga uti bishoboka biragaragara ko ashobora no kuba agiye no mu bijyanye na business ze ku giti cye atajyanywe na nibirebana n'abanyarwanda ikigaragara nuko azakomeza kwitwaza iriya cogamo n'umwanya bamuhaye wo muri cogamo noneho uduhugu duto dutoya nka turiya tukazajya tumuhamagara ngo ajye kuvuga yo gutanga yo speech cyangwa se babe bamuha imidari nk'uko akundi imidari imidari yuko yateje igihugu imbere nabyo ni ibintu tuba tugomba kuzajya twibutsa abanyarwanda yuko biriya nabyo tubibonamo gukabya kubera yuko mu by'ukuri ntago igihugu cyageze hariya kubera umuntu umwe nubwo hari ibyo yaba yarakoze ariko biriya ni nk'igitupi ku banyarwanda kuko abanyarwanda ni abakozi abanyarwanda babuze ubuyobozi bwiza babuze abayobozi beza kugira ngo barusheho kuba bakwiteza imbere kuko n'ikigaragara nuko abanyarwanda banahungiye bagiye baba bagiye bakora cyane bakiteza imbere bakitwara neza ku buryo rero kuvuga yuko ngo abanyarwanda ngo batejwe imbere gusa n'umuntu umwe ari we ugomba imidari n'ibyubahiro nabyo mbona burya ari uko abya ari no gushaka gusuzugura abanyarwanda ko abanyarwanda turashoboye icyo twabuze ni ubuyobozi bwiza ariko nkomeje ntabwo yajyanywe gusa na biriya nuko nk'uko wabivuze mu gifaransa ngo paradis fiscal inaha babyita tax haven ni nk'ijuru iryo guhisha imisoro na hano abantu bafite amafaranga menshi cyane kuko bataba bifuza kwishyura imisoro yabo ibiri hejuru cyane noneho bakagenda bahisha rimwe na rimwe imitungo bashobora kuba baba bafite noneho iyo mitungo rero bakaba bayihisha nko muri biriya bihugu bito bitoya usanga byo byorohereza nk'uko wabisobanuye ntabwo najya kongera gusubiramo detaye watanze byaborohera guhisha amafaranga nka Kagame rero we unayabona mu buryo butari bwo yibye abanyarwanda yibye yacuruje na za zahabu ziba zaravuye muri Congo mu maraso aba yaramennye ibyo byose rero ajya urumva ko bigaragara yuko iyo mitungo aba agomba kuyihisha akayihisha na kure y'igihugu cye cyangwa se akayihisha nko mu bihugu nk'ibi bya Amerika cyangwa se iby'Uburaya kuko usanga ibyo bihugu byo akenshi bikunda gukurikirana bikaba byanatangaza ufite ayo mafaranga
uwariwe icyo ayo mafaranga aho ayo mafaranga yaturutse byose ugasanga babitangaza akenshi noneho bikaba byagera no mu binyamakuru amafaranga rero nkari yaba yabonye mu buryo butari bwo cyane cyane nk'amafaranga nkari yaba afite n'amaraso abagomba kuyahisha ku buryo rero birumvikana nk'uko ashobora kuba yagiye na hariya kugira ngo abashe kuyahisha cyangwa se atangire aprepare tere arevuga ati dore ahantu nshobora kuzajya mwisha umutungo wanjye hameze gutya agire na za contact nk'aho hantu ibyo byose birashoboka kandi ni byiza yuko tubishyira no hanze tukazajya tubivuga kuko na Panama Papers nk'uko mugenzi wanjye mbatuko nayo yaramaze kuyisubiramo izina rye ryagiye rigaragara ku buryo rero ariwe ari n'abandi banyafurika benshi usanga baba baribye amafaranga noneho bakajya kuyahisha mu turwa nka turiya two usanga tworohereza abantu tutabaza n'ibibazo byinshi by'ayo mafaranga bayaturutse Edward Kabagema reka neko ufata umwanya munini noneho ndeke na bagenzi banjye ndeke na Jean Pierre Mushimiye nawe ubwo dukomeze ku yindi ngingo urakoze cyane mbere ko mpa Jean Pierre ijambo hari mwibuka ko Kagame na Clara Kamanzi bari bakoze ikintu cyo kimeze nka paradis fiscal mu minsi ishize aho bari bavuze bati umunyamahanga uzindiza mu Rwanda uzindiza mu Rwanda miliyoni imwe guhera kuri miliyoni imwe y'amadolari azamara imyaka icumi adasora ibyo nabyo twavuze ko ari paradis fiscal bari barimo gukora kandi kuko nibyo kubera ko urumva niba uturanye n'ibindi bihugu bisoresha nko muri South African Community biriya bihugu byose bya Kenya bya Tanzania bya Uganda Burundi nayo hose n'ibindi bihugu bya Afrika bisore uzana amafaranga bagusoresha noneho ukaza ugashyira itegeko rivuga ngo uzazana amafaranga arenze miliyoni ngiye sinzamusoresha imyaka icumi yose ntazasora urumva ni ukuvuga ngo abantu bose baze guhisha amafaranga iwawe ndetse n'abo muri ibi bihugu nkuko nabivugaga icyo gihe n'abo muri Uganda n'abantu bo muri Uganda bafite abanyemari bashobora kuvanamo amafaranga yabo no muri kiza Kenya na Tanzania bose amafaranga bakayafata bakajya kuyahisha mu Rwanda kugira ngo batasoreje kuko nta muntu ukunda gusora icyo ngicyo cyumvikana neza ariko muzi neza ko icyo kintu cyaje kugira ibibazo ibyo bitekerezo bya Kagame na Karara Kamanzi byaje kugira ibibazo aho G20 yateranye ikavuga iti kubera bya bibazo byari byavutse iburayi bavuga bati ahantu hose umuntu agiye gusora amafaranga agomba nibura gusora 15% gusora 15% ubwo kuvuga ngo babandi bavuga ngo uzazi wacu ntacyo uzasora cyangwa uzasora 1% gusa baburire mu kubera ko bari bazi ko hari ibigo byinshi bishaka kumanura imisoro kugira ngo abantu bahungiremo abantu abariho bahungishiriza amafaranga numva Kagame mu mitekerereze ye nawe ni umuntu utekereza ibyo bintu byo gukora paradis fiscal cyangwa se byo kwiba imisoro y'abandi mu bindi bihugu kuba yashyiraho paradis fiscal mu Rwanda abantu bakajya baza guhishayo amafaranga urumva rero ko nawe abonye ahandi ajya kuyahisha kubera ko wenda ibyo byanze byananiranye yabikora muri kandekera ngaho noneho duhe Jean Pierre ijambo Jean Pierre niba hari igitekerezo ufite kuri ingingo wagitanga noneho tukajya kuri ku ngingo yacu ya kabiri yitwa yatinzeho cyane Jean Pierre ijambo ni ryawe ya murakoze cyane Edouard mwayivuzeho reka mbande suhuza ariko Denise Rigendo turi kumwe na Mbaduko watanze igitekerezo tukaba turi kumwe hano rero ndabashimira ibyo bavuze cyane cyane ko ibi bintu rero nge buriya nta kintu ndi bwongereho gusa icyo navuga nuko unabivuga Edouard uri kuvuga ingingo yerekeranye na Kagame kujya guhisha amafaranga nge buriya ni monseka nkibaza ariko ubundi gukira bimaze iki kuba digitatire bimaze iki ku kutamenya abantu ngo umenye ko nawe ejo uzagenda bimaze iki ukava ku isi bimaze iki ubu arimo arirukanka imisozi ashakisha ahisha amafaranga Mbaduko yarabivuzeho ibya Mumbutu uko byamugendekeye n'amafaranga yasigaye muri za banki z'Ubusuwisi yewe mperutse no kubona videwo y'Ibadorita ahantu Mumbutu yari yarubatse rwose yaragize umusozi we ukuntu hasigaye hameze kuri videwo narahabonye inyumirwa niho mpera nibaza nti uyu mugabo igihe twamubwiye duti nyaboneka rekura amafaranga wikwiba abaturage rekura amafaranga wiyapfusha ubusa amafaranga saa yawe ejo uzayasiga none barimo arirukanka mwibuke ejo bundi yajyaga avuga ko abwira abanyarwanda yuko ngo yagiye mu mahanga bagiye kubahahira yirirwa bungera hirya no hino ngo bagiye kubahahira
no ni ubu ngubu arimo aragenda se ari kuvuga ngo arabahahira ahubwo arimo arabakiza arabatwara n'amafaranga bari bifitiye ayo ngayo nyira yarabibye aho yanayaretse nibura nibura ngo asigare mu maboko ya beneyo yenda banavuga bati nabo bana kuko asize abana ntabwo asizwe ari wenyine bavuga bati mwe nta cyaha mwakoze mwa babagenera leta izajya yizabagiye abagenera ikavuga iti namwe muriho ariko ubwo noneho nayo yari afite agiye kuyajyana ahantu nta ushobora kuyakoraho ubwo rero urumva asize urubyaro afite umuryango mu by'ukuri w'abantu benshi kandi bashoboye ariko ayo mayeri yo gukomeza kumva yuko aza nanapfa ari uzakomeza kujera amafaranga yabo we niko atekereza hari kuba yashyizeho aho ari uyajyanye wenyine nta n'umwana we wa mugani uyajyanye ngo abari uzajya no kuyareba ubwo urumva ni ikibazo yibwira yuko nanapfa ari uzakomeza gucunga igihugu yenda cy'u Rwanda ni uzakomeza gucunga umuryango n'iki byose nibyo byose kari biba ariko njyewe icyo navuga nuko bibabaje cyane kubona abantu b'abadigitatire batigira no kuba babanjirije ngo barebe kwejo ejo nibapfa nta kintu bazajyana nacyo iyo mitungo birwa barata iyo mazu iki byose n'amamodoka n'indege nziza ibyo byose uriya mugabo ntabyo azajyana aribeshya nibwo ari gushaka kuyimana yena ngo yibe ngo yahishe ntabwo azatuma atajya mu gitaka umunsi we nugera ariko buri ibicuro yenda biba byatangiye kumucura burya umuntu wese yagiye kugenda hari igihe abimenya akumva ko igihe cyegereje ntabwo ngiye nabimwifuriza rwose ariko Imana niyo izi igihe umuntu wese avira ku isi n'ibigena igihe cy'umuntu ariko byagakwiye ko yagombye kuba yarakoze neza ibintu byose twagiye tumusaba ni byinshi inama twatanze ni nyinshi yewe ntacyo tutakoze kugira ngo tumubwire yuko ibyo ari gukora atari byo ariko kugeza ubu ngubu urabona arimo arabebera agihumeka ni ibintu rero biba bibabaje cyane kuba abantu badatekereza ngo barebe ko isi atari yabo cyane cyane umuntu wigize umudikitatire nta wuvuga nta ukopfora abantu yicishije cyangwa yishe bamubwira bati abantu barazira iki ubwo ukumva imizigo agiye kujyana ni myinshi ariko rero tukaba tubwira abanyarwanda duti murebereho rwose abari mu gihugu mu mwikize vuba kuko arimo arafasa imigeri kandi mu by'ukuri n'ubundi yari kuzagenda nta bintu byinshi Edouard navugaho ariko iyi ni ingingo nziza cyane ariko kugira ngo dukangurire abanyarwanda ko biriya bintu yababeshyaga ngo abagiye kubahahira mu by'ukuri bitari byo ahubwo abashakisha wabivuze uko Belize atari igihugu atari n'akarere kamwe k'igihugu cy'u Rwanda nta mubano wundi tuhazi nta kintu cyiza kindi tuhazi yenda twavuga duti agiye kubahahira nk'uko yabivugaga ngo abagiye kubahahira ubwo ngubwo ahasigaye naho abanyarwanda muri rusange hafi ya bose babona ibi bintu biri kuba bitigeze biba mu mateka ya Paul Kagame nkaba rero njye namubwira ntizagira urugendo rwiza rwose agende ahishe namubwira iki ariko niho ahandi isi nta umenya ibyayo ariko yagiriwe inama ntiyazumva ibyo niba ntavugaho byinshi mwavuze cyane murakoze urakoze Jean Pierre reka tujye ku yindi ngingo ya kabiri nayo yerekana ko buriya butegetsi bwa Kagame ari mafia ni aho muribuka itegeko ry'umutungo ku mutungo utimukanwa byabaye numva hashize nk'imyaka ibiri aho bashyizeho itegeko bakavuga bati nta umuntu utunze ikibanza akamara imyaka itatu atacyubatse icyo kibanza bazakimwambura bagihundi aho nge nibaza ukuntu bari abantu batekereza umuntu yaguze ikintu ku mafaranga ye afite fagitire ngo uzaza ukimwambure umwumva icyo bisobanuye ngo ikintu cyawe ikibanza cyawe ndakiguze miliyoni 30 n'urugero ngo umaze imyaka itatu utacyubatse bazaza bakikwambure bakoresheje ijambo ngo kukwambura kwa ngo bakikwambure bagihundi ubwo se nge nabaza ko uwo muntu muzagiha ninde leta ishobora kwambura ikintu cya miliyoni gifite agaciro ka miliyoni 30 ikagiha undi muntu uwo muntu bazaha iyo kadiri ya miliyoni 30 n'indi bazamuhitamo bate aho ngaho ni ikibazo gikomeye bo ariko iyo nshaka kuvuga ni iki ngiki impamvu ngo iryo tegeko barishyizeho ngo bashaka guca ngo spekulasiyo ngo k'ubutaka kubera ko ngo bavugaga ko ngo hari abantu bagura ibibanza hirya no hino ngo ntibabyubake noneho ngo bagategereza ko bizahenda byamara guhenda noneho ngo bakabigurisha babyungutsemo amafaranga menshi ubwo nibyo spekulasiyo ku butaka ubwo rero nicyo ngo bashaka guca ngo nta ushobora gufata ubutaka cyangwa se bibanza ngo abyibikeho abibane nabyo igihe kirekire
ategereje ko bizahenda ngo nuko imyaka itatu utacyubaka bakakikombura bakagihundi bo angaho mwumva ko bashaka guca speculation ariko noneho inkuru yaje ubundi ni ihe mune ko hariya ejo ubundi ngo batumije RCSB iya umuntu yakwita security social yo mu Rwanda muzi ko ariho babitsa amafaranga yose y'abakozi n'ibiki byose n'imisanzu n'iki byose ya mitiweli ejo heza amafaranga y'izabukuru byose ni icyo kintu cyambere gifite amafaranga menshi mu Rwanda noneho ngo abadepite babajije kiriya kigo cyitwa RCSB ni cya leta gitunga amafaranga y'abanyarwanda bati ufite ubutaka bufite agaciro ka miliyari 137 ngo ubutaka bwaguzwe miliyari 137 noneho ngo ubwo butaka bakaba ngo babumaranye imyaka 10 batabwivana urumva ko deja leta yakoze itegeko ribuza umuntu kuba yamarana ikibanza imyaka 3 kuko bakikwambura ariko bafite ubutaka bamaranye imyaka 10 iyo ni leta RCSB ni leta bo bafite ubutaka bamaranye imyaka 10 baranze kubwikuraho kandi uwitwa Rugema Nshuro ngo umuyobozi muri RCSB we yabwiye abadepite rwose ntabwo yari indimi yabivuze ati bira bibanza tubyibitseho kubera ko ubu ni RCSB ngo banze kubigurisha nyine babyibitseho kubera ko ngo ubutaka buhenda cyane mukari mu minsi iri imbere ngo buzabuhenda cyane ngo uru kuvuga ngo rero ngo uramutse hari nk'amazu ushaka kubaka muzi kwa RCSB ikunda kubaka amazu yo gukodesha n'iki byose bati mu minsi iri imbere uramutse ushatse kugura ubutaka bwo kugira ibyo wubakaho ati bwazaguhenda cyane ibyiza niyo nuko twarabuguze tukaba tubwibitseho ariko urumva ko ibyo bintu abisobanura kandi ari umuyobozi kandi umuntu ntayowe neza ko itegeko ribuza abantu kuba batunga ibibanza imyaka irenze itatu ko ni itegeko leta yashyizeho yashyiriyeho abaturage basanzwe kwa ariko urumva ko leta yo iryo tegeko risa nkaho ritayireba cyangwa se iryo tegeko ribuza abantu gutunga ibibanza imyaka itatu uvuga ngo bazabyamburwa niba imyaka itatu batabyubatse hari abandi mu Rwanda bo babifite uburenganzira bashobora kubitunga imyaka 10 na 20 umva ko itegeko ritareba abantu bose ariko igitangaje ni kubona ko umuntu utegeka kiriya kigo cya RCSB aza akavuga ati twibitse ibibanza nyine kubera ko ubutaka burahenda nyine ni kubwibikaho kubera ko mu minsi iri imbere nta muntu waza butaka buzaba butagurika nizo mpamvu nyine twavuguze hakiri kare tubwibikaho kugira ngo nihagira ibikorwa dushaka gukora mu myaka itaha ubutaka butazaduhinda urumva ko deja ni ukwemera icyaha mfite kwemera ko akora ibintu bibujijwe na leta icyo niyo cya mbere ariko icya kabiri ahangaha mbona kirimo gikomeye abantu bakwiye gutekerezaho ahangaha hashobora guhita hasobanura impamvu aba leta cyangwa se abantu bakomeye hariya muri kiriya gihugu bo mu gatsiko bambura bareba ahantu heza hari ibibanza ahantu hafite akazoza mbega abantu bahatuye babakene bakabakubita bakabirukankana bakabavudukana bakabirukankana ubye bakagira nta ngurane babahaye cyangwa se bakabaha ubusa ariko ku gitugu bakavana mu byabo bakabamenesha bakankoresha ijambo kumenesha bakabamenesha nta birabyo muzabanya he na za cyubu nahe hose abo baturage bakabamenesha kuko baba bazi neza ko urikije logic kuko babivuga baba bazi ko ubwo butaka babamenesheshemo babusiga mu myaka iri imbere bukazaba bukosha afite nta kindi gisobanuro umuntu yabibona donc bene ibintu bikorwa mu buryo buzwi kandi bupanze bubugome bupanzwe kuvuga ngo bari abantu bari abashenzi ngureje iki kijambo kibi cyane bari abaturage batuye ahantu heza hariya buriya butaka ni bwiza mu myaka iri imbere buzaba bukosha umuntu yavana amamiliyari reka tubameneshe bagende tusigarane noneho mu myaka iri imbere tuzagurisha amafaranga menshi ahangaha muyumve neza ni ikibazo ni mafia yayindi iteye ubwoba yo kuba abantu bamburwa ibintu byabo kugira ngo abandi bamburwa ibibanza byabo kugira ngo mu minsi iri imbere ababibambuye bazabibonemo inyungu ariko ahangaha n'ikindi kibazo wenda mwagombye guharikira mukavuga muti nako mwagombye kureba neza mufate ko bari abantu bo mu gasiko amafaranga muri RCSB bayakoresha uko bashaka nibo barafata bakayakoresha uko bashaka cyane cyane Kagame noneho niba bambuye abaturage ibibanza cyangwa se ibutaka ariko buri ahantu heza bushobora kugira agaciro gakomeye bari abantu bashobora ko nibo bafata ibyemezo bashobora kuba bafata ubwo butaka bambuye abo bantu bakahanyuza imihanda
bakabica abantu ko bagikuba imihanda ya leta bakaza bakahanyuza imihanda bakaza namazi bakaza namashanyarazi babyita ko ari igikorwa cya leta ariko ari ukugira ngo ubu butaka bwabo bambuye abantu buhite buzamura agaciro kubera ko babahashyize ibikorwa remezo umva ko ubugome ndongo bashobora ku bwa mbere kumenesha abo bantu ubwa kabiri ubwo butaka bambuye abantu bakababurantabiriza nako babongerera agaciro bakoresheje uburyo bwa leta bafite ububasha bafite muri leta bwo kuba bahajyana amashanyarazi bakahajyana amazi bakagira n'ibindi bikorwa remezo runo ubutaka bwabo igiciro kigata gitumbagira mwumva ko rero hari ahantu ni ubutaka nishiraniro ni nishiraniro nka y'amazi make ngo y'amazi aba make agarirwa impizi niko bavuga mu Kinyarwanda ariko urumva ko harimo na mafia ikomeye cyane mafia ibi ngibi byo kuvuga ngo abantu babika ubutaka bakabwibikaho kugira ngo bazagurishe amafaranga ari menshi bazabugurishe bwahenze cyane nubwo bibujijwe ko aba mu gatsiko barabikora murabyumvise kandi birabaha n'ishusho impamvu abantu bamwe na bamwe abantu boroheje batuye ahantu heza bafite ibanza byiza babirukana bakabamenesha bakabijyana rimwe na nk'abaya mu Kiyovu ntibanabyubake kandi babamenesheje ntibanabyubake bategereje ko bizahenda bakongera kugurisha murabona ko ni ibibazo bikomeye ahangaha muri na kuki abantu bo mu biturage iyo ngiyo za Gikongoro za Nyabikenyi mu misozi aho ngaho nta bibazo bagira abagira ibibazo ni abantu bafite ubutaka ahantu bufite agaciro kanini cyane mu mujyi abo nibo bafite ibibazo bikomeye cyane haba mu mujyi haba n'indi mu yindi mijyi abo nibo bitwa nibo bameneshwa abatuye ahantu badakeneye hadafite agaciro kwa ubutaka budafite agaciro k'igitangaza uri mu mahoro ariko utuye ahantu nyine ubutaka buhenda cyane cyangwa se babona ko mu minsi irimbere buzabuhenda barakumenesha barakwica baragira gute murabona ko rero ni ibintu bitoroshye ariko kugira ngo vraiment bashyireho itegeko ribuza speculation ku butaka abari bo bwa mbere ahubwo bakore iyi speculation kandi bavuga ko bashyizeho amategeko ayibuza ni ibintu biteye ubwoba bereka ko rero mu Rwanda abantu abategetsi bakora ibyo bashaka reka ndekeraho ngaho sinzi niba mbaduko yagiye hari cyangwa yagiye okay ndahari nshobora kugira icyo mvuga noneho nkahita yego ku by'ubutaka yandavugaho dukeya ariko ndabanza nongereho akantu gatoya kubyo twavuze mbere nibutsa kugira ngo twibuke gatoya kuri ibira by'umururumba no gukunda ibintu no gushaka kuhisha ibintu Benali wategekaga abategetsi imyaka irenga 20 n'ingahe Tunisia bamusunitse bamaze abaturage bamukuyeho ikintu cya nyuma yakoze ni ukwiba umutungo yari yarahishe mu ngoro ye hari n'amavideo yagaragaraga hanyuma byamunaniye rero kubera ko yari afite igihe gitoya cyane cyamunaniye gutwara indege yari itegereje iri ku kibuga yabayicanye itegereje ko idakora ihaguruka ariko byamunaniye gutwara amakarito y'amadolari amadongo miliyoni na miliyoni n'amazarengo zirazumza za bare za zahabu cyamunaniye kubitwara hanyuma yatwaye ibice gusa yatwaye ibikeya ibintu byasigaye aho ngaho abaje gusaka no kureba uko aho yabaga no kwerekana uko byari bimeze nibo berekanye ukuntu nyine yagiye kibuno mpamaguru yirukanka ntiyashobora gutwara umutungo wose nuko rero abanyagitugu nabo n'ibiki byose ibyo bakora rimwe na rimwe usanga biteye agahinda cyangwa biteye isoni noneho tugiye ku butaka ntacyishe mbivugaho bavuga RSSB icyo nakwibutsa ni uko agatiko kayivomye ikaba ishobora kuko kontorore yayo iraruhije ishobora kuba ahubwo nubwo bavuze ngo yaguze amasambu yibikaho isigaye nabyigamba ariko nkurikije n'ibigando bakoze byinshi cyane kuri RSSB ishobora kuba ifite ibibazo itabifite ikazabigira mu minsi iri imbere kubera iki kubera ko Crystal Ventures aho yajyaga gukora imishinga hose bajyaga gufata imigabane muri RSSB kandi ntibishyure ntabwo bafataga ngo bafate imigabane bafata amamiliyoni n'amamiliyoni n'amamiliyari noneho nibamara gucuruza bamaze kunguka kuko barunguka ngo baze basubize amafaranga reka da ibyo byarabaye
icyo ni ikintu kizwi ikindi nuko uzi ibyariya bintu bya gorofe babubatse n'icyose mbo ariko niba yumuka byo simbizi ariko bubatse amagorofe bakora ibiki byose bubaka n'amazu menshi hari amazu menshi bubatse nawe urabizi kandi atarabonye abapangaye ibyo ntabwo tubitindaho aba mfite impungenge ngiye ku minsi iri imbere ishobora kuzananirwa kwishyura pansiyo z'abakozi wenda abakera bo uzi ko byaragendekeye bamwe babaye abajenosideri abandi barapfuye abandi barahunze abandi bageze gute abandi babahemba 5,000 10,000 kandi uzi ko agaciro k'ifaranga uko cyataye agaciro uretse iby'ubungubu ndavuga ibya kera mu minsi yashize mu minsi imyaka 5 ishize n'ubundi ifaranga ry'u Rwanda ryari ritataye agaciro hanyuma rero ubungubu bari gukora njye mfite impungenge ko bashobora kuzabura pansiyo yabo kubera ko RSSB ukundi ikora ntaho bihuriye n'izindi ziriya za organization zishinzwe kwiteganyiriza kw'abakozi cyangwa ibintu bya social uko mu Rwanda bikora ntabwo ariko handi bikora izo mpungenge zirahari ariko tugaruke ku buntu no ku butaka uzo uvuga uti iyo bakwambuye bavuga ngo imyaka iratirashize babujyana hehe ntushobora gufora ngo ubwire babujyana hehe kwaba murefu bamurefu barabutwara bamugaze ko barabutwara none se bariya bose bakize umbwira amaranshi kaga afite yavuye mu Uganda yafite cyangwa yaragasanga yarasanzwe ahari bya bintu byose afite byavuye hehe mbo ikindi aho byanapfiriye ni bashyiraho umusoro w'ubutaka abanyarwanda bose bakabyemera hariya njye mbona dufite ikibazo cya rachete muri mentalite yacu mu myumvire yacu ririya tegeko bashyizeho ribangamiye mentalite rwandese abanyarwanda dukunda ubutaka bibuke cyane turabizi hanyuma rero kuba twarabyemeye njye mbona ari ikosa umukambwe Mandela niwe wavuze ngo abwira apartheid n'aburana yaravuze ati iyo amategeko akubangamiye nta mpamvu yo kuyakurikiza ahubwo urayarwanya kandi nabyo yakuze kandi umuco rwo gupfa uretse ko batamwije ariko bari bamuca urwo gupfa barambwiye mu majwi yariyangira ariya amategeko rero bashyizeho na n'uyu munsi tukaba adukorogoshora ubona hari imikosa rikomeye cyane by'imyumvire yacu kuko baraje barabutwambura ubutaka barabudusoresha budutanga imisoro ngo ubutaka ni ubwa leta leta ninde ni kaga leta ntabwo ari abanyarwanda cyangwa leta uko ahandi zikora leta yo mu Burundi leta yo muri Uganda leta yo muri Tanzania leta yo muri South Africa leta yo muri Nigeria ntabwo ari kimwe leta kikari leta kikari ni agatsiko k'amafia kikubiye byose ariko byose ikaba ari ikibazo gikomeye cyane ikaba ari imyumvire yacu njye mbona yagombye guhinduka nawe ni idahinduka ntabwo uzashobora guhangana kariya gatsiko kuko amategeko yose bashyiraho uretse ko kanayica ababereyeho kugira ngo anyunyuze abaturage bafate avantage zabyo hanyuma umuturage we cyangwa uwo badashaka bamugongesha ayo mategeko ikindi nubwo bavuze ngo mu giturage ngo abaturage baravinzira ntabwo ariko bimeze icyayi iwacu hari icyayi iwacu mvuga icyayi ni cyande iramungi na agatera ijida nabo mu gatsiko no kwa murefu nko nawo zimivuga donko yego baracyatanga akazi abantu bajya gukora ariko bakora nk'ipunda ariko ibintu byose byari bya leta abaye privatije no mu giturage rero iriya leta ntawe itarya irya rujugiro ikarya rwigara ikarya n'umuturage ikarya n'ucuruzi koko ntawe basiga ubari imbere ubibeshye bagiye kwaca umuhanda barabitwara no mu giturage rero kuvuga ngo ufite amahoro birashoboka kuvuga wenda tukunze kuvuga abanyahe kubera ko nizwi cyane ariko n'ahandi hose barapasura cyangwa barakubita ubitambitse imbere wese barica rero ntabwo nahamya ko ngo mu giturage nabo bafite ituze gatoya gakera bazifite ariko kubera ko batavugwa cyane ariko iriya leta ntawe irebera izuba ari umukire irakubita ari umukene irakubita ari uwo bazanye irakubita ari uw'ijuti barakubita ari umuzungu barakubita ari umuhinde barakubita ntawe itarya ntawe itagira gute izahaga kandi uko yavuyeho n'ubu ntabwo izahaga na muri make ntabwo ihaga
izahaga tuzayikira ruko tuyivanyeho naho kuvuga ngo izibwirizaho ngo izahaga ntibizashoboka bo tugiye ku butaka ndumva aricyo narekeraho naho ibindi biriya bya RCS binyiri gukora nk'uko nabivuze iri kwigamba kuko ngo ifite ngo imitungo yibitseho ariko njye nkurikije uko analyse dukunze gusoma nayo ifite ibibazo kuko niyo baza kuvomamo kandi bamara kuvoma ntibaze ngo bagaruke bashyiremo ayo mafaranga bariye nta muntu bavuga ngo baje ngo RCB yabonye amafaranga ngo bayishyuye nta muntu abyumva biba byandika kandi ubundi bagombye kubyandika bishimye ko ngo babonye inyungu bagize gutekana ku buryo jonya afite ikibazo cy'uko biriya bintu mu minsi iri imbere afe tuzafata u Rwanda ruri vide u Rwanda nta mafaranga uzasanga muri kese harahari u Rwanda ruzasanga yara nta mafaranga uzasanga byose barabiriye ibindi barabisohora ibindi bagira gute nk'uko nabivuze abo kwa murefu umuryango wa kaga abasubwa ngo afite abana n'abuzukuru asigaye bafite noneho asigaye anabarata anaberekana cyane uko biri kose baje kumunga igihugu no kugisahura icyo niko nabivuga bahera no ku butaka ari ikintu cyari sacré ku banyarwanda ubundi butaka bwari sacré ku banyarwanda barakitwambura turabyemera aho ngaho rero mbona natwe hari ikibazo gikomeye reka ndeka kwisubiramo no kurambirana ni ikibazo gikomeye bomba rutarudama ariko nabariya bayitangiye ishobora kuzabaturikana kuko abantu benshi barababaye u Rwanda ni sur peuple birazwi ko u Rwanda rutuwe cyane none rero ukaba abaturage ukaba ubambura ubushobozi bwabo aricyo kintu bashobora gucungiraho kandi utaba ubundi bushobozi bwo kugira icyo bagiye icyo bakora urutaba n'ubushobozi bwo kujya kwihahira hanze bajye muri Congo basisi bajye guhaha bajye muri Uganda baturusha ubutaka bwera bajye muri Tanzania utume babana neza no mu Burundi byose ukabyica a la longue cyangwa bikunze ubiteraniza mugaruka nibitaba n'amabwe izaba kubo aza bakorana cyangwa abo regime y'ibyanzu bikunze bizayigaruka nubwo cyo navuga cyangwa cyo butaka icyo gikomeye cyane bagiye ko bagishaka ariko total abaturage bazakemura cyangwa tuzakemura gusa ntituzasanga isanduku y'ibiranga murakoze murakoze cyane mbaduko reka nge kwa Denis Serugendo niba nawe afite igitekerezo kuri ingingo abe yagitanga dukomeze ijambo ryo Serugendo urakoze cyane Edward ntago ndi buvuge menshi kubera ko mu byukuri ingingo wari wari wamaze nk'uri introduza unayivuga neza iki nk'uko we wabivuze burya nibaza ko abanyarwanda niba ari uko turi n'igihugu gifite abaturage benshi cyane kuri kilometero kare ubutaka bwacu ni bukeya ukurikije n'uko tungana ku buryo no mu gihe kiri imbere bizaba ari ikibazo gikomeye cyane kandi nibaza yuko biri no mu bibazo bikunda gutera amakimbirane bishobora no kuba byaranagiteye n'amakimbirane uretse yo kurwanira ubutegetsi no kudasaranganya neza ibice dufite akenshi usanga bidutera ibibazo ariko n'ikibazo cy'ubutaka kuko ku banyarwanda ubutaka ni naryo shingiro ry'ubutunzi mu by'ukuri akenshi benshi baba banafite ku buryo rero ari ikibazo kiba gikomeye ari nayo mpamvu ubutegetsi bwose bugomba gukora uko bushoboye ku buryo ubu bubasha kumanaginga neza ubwo butaka abaturage bakaba babasha kubusaranganya neza noneho ntusange abantu benshi aribo bikubiye ubutaka mu gihe abandi bo nta butaka bafite kuko biba bizabyara bizabasuse amakimbirane kuba rero kiriya kigo wavuze kiriya ubundi ni ikigo n'ahandi hose ikigo kiba kibika navuga nk'amafaranga yo mu zabukuru abazafasha abantu mu zabukuru ni ibigo biba bibitse amafaranga menshi igihugu rero cy'u Rwanda kigaragara yuko kubera ukuntu cyahindutse cy'umuntu umwe kigaragara yuko Kagame yagiye ayakoresha nabi binagaragara ko ashobora kuba yaragiye anayakoresha ku giti cye cyangwa se akayashyira muri iriya kampani ye ya Christo Venture noneho iyo mishinga ikaba itabyara inyungu nk'uko bo babaga babiteganyije
no mpamvu zose nka muri RSSB nta transparency mu byukuri hari ikintu kandi uretse na kiriya kigo n'ubundi navuga ko imiyoborere n'uburyo management y'ibintu imeze harimo hagiye habamo ubwiru bwinshi cyane nta transparency irimo kubera yuko bataba bashaka ko yaba ari abanyarwanda yaba ari n'ibigo nka FMI kuko yasabaga yuko u Rwanda rwagira transparency muri gestion ya RSSB ariko Kagame buri gihe akayangira kubera ko bigaragara ko yafashemo amafaranga akayakoresha wende yibaza yuko azayinvestisha noneho akazabona umusaruro akabona bitune kuri iyo investment akaba yayasubizamo ariko ikigaragara nuko naho hasigaye hari ibibazo byinshi cyane ku buryo bishobora no kuzatuma n'abanyarwanda batabasha kuba bazabona amafaranga baba barizigamiye mu gihe bageze mu zabukuru batekereza yuko bazigamye bakagombye gufashwa mu gihe batagikora bari mu zabukuru nicyo rero nakongeraho ariko nanone biri muri ibi dukomeza kuvuga by'uko umutungo w'igihugu ntago ubungabunzwe neza cyane cyane n'agatsiko uhereye kuri Kagame kubera ko bawikoreshereza uko bashaka bakawukoresha nabi bakiba bakawiba bagashyira muri za kampani zabo nk'iya Crypto Venture muri ya Crypto Venture yagombye mu by'ukuri kuba misude bagombye kuyikuraho burya dufite inteko ikomeye yavuga ko iriya Crypto Venture bagomba kwicamo ibice kuko mu by'ukuri ni nkawo yahimbitse ubwayo na leta ifata imigabane myinshi ya leta ntabwo kandi ugasanga n'abarimo bari muri leta ku buryo ubwabyo ibyo ngibyo aba ari ikibazo noneho bikanatuma n'abandi badashobora n'izindi kompanyi zigatuma badashobora kuba bakora ipiganwa nyaryo rishingiye ku kuri n'ubushobozi kugira ngo babe babasha mu by'ukuri kubona no kuba bateza imbere nk'abo babasharitse abo abantu babashoramari n'abasharitse kubera uko ukuntu Crypto Venture iba yikubiye ibintu byose ariko icyo tuzi ni uko ntabwo bari abadepite babifitiye uretse n'ubushake nta mbaraga bafite zo kuba bagera aho babaza nk'ibyo cyangwa se banapropoza n'ibyo tuvuze kubera yuko nyirayo ubikuriye niwe ubahatse kandi nta kintu bashobora kuvuga mu by'ukuri gishobora kuba cyaba gitandukanye n'icyo yifuza kuko ayo mahirwe ntibayahabwa bahita bicwa cyangwa se bagakurwa ku myanya yabo cyangwa se bakava mu nzu nk'uko abandi byagiye bibagendekera reka yo ndekeraho kugira ngo ndeke na mugenzi wanjye kuko wari wabivuze ntabwo byaba ari ingenzi gukomeza gusubiramo ibyo wavuze wari wanabivuze neza na mugenzi wanjye yagize uruhare rwe yongeraho mbaduko ubwo na Rikano Jean Pierre nawe akagira icyo twongereraho kuri iyo ngingo tugakomeza urakoze cyane urakoze mbaduko we yagiye dusezeho dusigaranye dusigaye ko turi batatu hangaha bo reka nshake Jean Pierre abatwumva Edouard ndabumva okay hari igitekerezo bafite kuri iyi ngingo Jean Pierre bo nta akantu gatoya yagenda nakongeraho gusa ni ukwibaza ntese mu by'ukuri ikibazo cy'ubutaka ndabizi ni icyo abaturage bose niwo mutungo kamere baba bafite ariko ukibaza ntese ibintu bifira hehe kubera ko iki gihe tugezemo burya mu by'ukuri abantu bakoze ibintu neza abantu bashobora gutungwa n'ibi bintu bari bavuze ngo bya serivisi ibintu bya technology ukuntu internet isigaye zikora abantu bajya gucuruza ibintu bya internet ubona ko hari ahantu mu by'ukuri habonetse opportunity nyinshi abantu bakwiye kujyamo ntibatungwe n'ubutaka gusa rero sinzi nge nabonaga ubutaka bupfa abantu b'abaturage umwe ari yarengeye undi hindu ugasanga abantu barapfa umurage ugasanga abana ntibari kugabana neza umurage wabise yabahaye ariko leta buriya ntago nge nabonaga yivanga mu bintu by'ubutaka cyane ntago nzi rero icyahindutse ubu ngubu ku buryo abantu bavuga bati
ubutaka mbese ugasanga ubutaka ni ikintu gikomeye cyane ariko nabyo nko n'igihugu cy'u Rwanda kuko dutezwe ubuhinzi nibwo burya butugize ariko ntabwo abategetsi babyivangagamo cyane ngo usange ari ibintu byacitse ariko ubu ngubu urabona ko ni nayo masambu bari kwambura abantu ubwo abazayafata nyine cyangwa abandi bayabitse n'iki nabo ubwo ngubwo ntiwamenya icyo bayakoresha ariko rero ni ukuyakodesha ni ukuvuga ko ubutaka bwahindutse umutungo noneho winjiza cyane uretse no kuba abantu bawuhinga bakeza bashobora kuyakodesha bashobora kuyashyiramo wenda inzuri yenda ahororerwa amatungo cyangwa bakahingamo ibi bintu basigaye baragize byo guhinga ibyayi n'iki byose ariko kuba leta igivangamo kandi leta yari ikwiye gukora ku buryo ikreya ahantu henshi abantu babona akazi n'ibi bihe kurutse byo hambere ubwo uribaza utese mu by'ukuri leta imara icyo abaturage n'ikibazo cy'ubutaka ntishoboye kugikemura icyo gihe mu minsi yashize hariho imvugo y'ukuvuga yuko ngo ubutaka bwari butoya kuko abantu bakavuga ati ni butoya yenda kuko birashoboka ariko iyo urebye neza usanga harabonetse hatakwiye kuba harabonetse izindi opportunite ku buryo abantu badatungwa n'ubuhinzi gusa ahubwo batungwa n'ibindi birenzeho birenze ubuhinzi iyi leta rero hari ibintu byinshi tuzajya tuyinenga mu by'ukuri yagiye inanirwa hari ibintu byinshi tujya tuvuga ariko n'iki kibazo cy'ubutaka bagombye kukibonera umuti abantu bose baba abayobozi baba ubutegetsi mu butegetsi cyangwa se abaturage basanzwe usange bose barwanira mu butaka na butoya mu by'ukuri budakwiye gutera ikibazo mu gihe hari ubuyobozi bwiza bakwiye gushaka rero opportunity ku buryo abantu babaho rwose badatunzwe n'ubutaka gusa ngo usanga abantu barabupfa igihe cyose cyangwa se nabwo bari gukuramo amafaranga barabusoresha hari igihe bavuga ngo baburagije umuntu ngo agiye kujya butunga ngo ariko ari ubwa leta ugasanga ni ibintu bisa nk'aho ari kubura mbese ikintu bafashisha abaturage kugira ngo barushe kubaho ariko mu bihe tugezemo twe tugomba gutekereza ibindi biri kure y'ubutaka abantu bagatungwa n'ubundi buryo bwose bw'imibereho bitari ibi byo kuvuga ko umuntu yaba umukene yaba umukire bose usanga ubutaka ubwo guturaho yenda ubwo guturaho ariko kuvuga ngo nabwo butunga abantu ni ikibazo gikomeye ni ikigaragaza ko leta mu by'ukuri itumva neza imibereho y'abanyarwanda itazi icyo bashaka itazi mbese uburyo mu minsi itaha bazaba bameze nta kintu yigeze ibateganyiriza numva nta bintu byinshi nabivuga kuko mwazuzwe cyane narekeraho Eduard murakoze urakoze umuntu yakongeraho ko buriya butaka ngo bufite agaciro ka miliyari 137 RSSB ngo yibitseho kugira ngo nyine izabugwende izabugurishe bwahenze simbizi kandi bibujijwe n'amategeko ngo yabusoreye yabutangiye umusoro wa miliyoni 394 mu myaka 10 tubona amafaranga yasoreye ubutaka budakoreshwa miliyoni 394 z'amafaranga y'u Rwanda amafaranga yashobora gukora ibindi bintu mu Rwanda noneho reka tujye ku yindi ngingo ingingo yindi tukiganiraho ni ikibazo cya ejo heza ntabwo ari ubwa mbere ikibazo cyose ukiganira gusa impamvu nakizanye ni uko mu bintu bandikaho hari urabona ko ashobora kuba harimo ibintu by'uburiganya bakabeshya imibare turareba imibare turebe ko hari tugiye au depart muzi neza ko muri 2017 bashyiraho kiriya kigega cyitwa ejo heza cyo kugira ngo abantu badakora badafite akazi bavuga ko icyo gihe bavuga ko abantu 8% ngire ngo 8% mu Rwanda bonyine aribo bashobora kubona pansiyo kubera ko icyo gihe nibo bakoraga wenda bakorera leta bakora ibyo bigenga bakora akazi gahoraho ka kandi bagukata amafaranga ya pansiyo none wazajya mu zabukuru ukabona pansiyo yawe ubwo abantu 8% abandi ngo ntabwo bari bafite uburyo bwo kuzabona pansiyo y'izabukuru kuko ntibakoraga n'iki byose noneho baravuga bati reka dushyire ikigega abantu bazajye bashyiramo amafaranga buri wese yabo yabasha kubona ariko buri wese ku giti cye bajye bashyiramo amafaranga none nabo niba nabo badakora abaturage abaki bose abana abakuze abarwayi abamugaye buri wese buri munyarwanda wese ashyire amafaranga yiteganyirize noneho n'imyaka nigira bazamusubiza amafaranga ye bazayamuhe noneho hari ibintu leta yemereraga abantu ari nabyo nahereyeho mvuga ko hashobora kuba leta yarabeshya abaturage ni kubera iki kubera avuga ati abantu bo mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri ubwo urebye n'abantu 46% kubera ko abo mu cyiciro cya mbere bari 16% aho berukira mu cyiciro cya kabiri ari 30%
ubwo bose 46% kwijana bavugaga bati mwebwe uzatanga ku mwaka uzatanga 25,000 agashyira amafaranga 25,000 muri ejo heza muri kira kigega cyo kuzigamira izabukuru leta izajya imwongera 25,000 n'utanga 13 tukongera 13 n'utanga 18 tukongera 18 ndumva barabye byarageraga kuri 18 ntabwo washobora kurenza 18 ngire ngo bo utanga 9 tuzakongerera 9 ariko ubundi bavuga ko umunagombye gutanga 15,000 noneho leta ikamwongera 15,000 nayo ngo atanga 15,000 ku mwaka leta ikakubitiraho 15,000 by'ubuntu ukabugeza 30 aho mu cyiciro cya gatatu barabantu 50% abaturage 50% bo ngo bo bavuga ngo nibashyiramo 18 18,000 ku mwaka leta izajya bashyiramo 9 ngo 50% abo mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri yagombaga kubashyiriramo amafaranga angana nayo bakotije %100 abo mu cyiciro cya gatatu bangana na 50% bya 50% by'abaturage bo babasezeranyaga ko uzashyira amafaranga 18,000 bazayamuha 9 cyangwa se 50% washyira wenda 14 bakagwa 7 bo barese 50% abo mu kisho cya kane ari bo bake cyane n'abantu batatu cyangwa bangaye kwijana simbizi 4 cyangwa 3% ni bake cyane bavugaga ko bo bazashyiramo 72,000 ku mwaka ariko bo leta nta kizabongerera kuko ari abantu bifashije bo noneho iyo mibare yose wayikusanya wareba amafaranga leta ishaka kongerera abantu twavuga ngo ni kado igiye gutanga wabonaga se ko ari 120,000,000 iyo bose bakotiza nkuko leta yabyivuzaga aho mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri bagakotiza 25,000 buri wese leta nayo ikamujya imugenda 15,000 mu cyiciro cya gatatu bagakotiza 18,000 leta nayo ikabaha 9 kimwe cya kabiri ikabongeraho 9 cy'ubuntu 9 9,000 by'ubuntu ayo mafaranga yose leta byari kwisaba gutanga 320,000,000 yo kungana cyangwa kadukwa uyu guha abo baturage kuko ibyo yari yashyize muri uwo mushinga bo ariko ibyo ntabwo byabaye kubera ko abaturage babuze amafaranga yo kujya yo gushyira mu kigega ubu ngubu baratubwira ngo muri uyu mwaka baratubwira ngo inkuru yasohotseje ubundi baratubwira ngo hamaze kuboneka abantu bageze ku 900 b'abanyamuryango batanze amafaranga muri ejo heza noneho ngo amafaranga amaze kwinjira mu kigega ngo ni 24,000,000 24,000,000 ngo zatanzwe n'abantu b'abanyamuryango bageze kuri 900 ariko hangari ikibazo impamvu harimo ikibazo nuko batubwira bati 10% ry'abari abaturage bari abanyamuryango ngo bari abantu batanze amafaranga muri ejo heza bakotije ngo 10% ni abantu n'ubundi batuwe bakora ni ukuvuga ngo ni abantu basanzwe n'ubundi bari kuzabona pansiyo n'abantu b'abakozi basanzwe bo batari bakeneye kujya muri biriya kuko iriya ejo heza ubundi yari igenewe abantu badafite pansiyo batafite aho bazabona pansiyo badakora kwa nibo yari igenewe abangaba rero ngo none ngo 10% deja muri ariya mafaranga bo ni abantu rero n'ubundi batuye bafite pansiyo b'abakozi icyo niyo kibazo noneho no muri ziriya 24,000,000 bavuga baravuga bati abo ngabo 10% batuye bakora umwe batuye bifashije bazabona na za pansiyo nibo bafite 30% muri ariya 24,000,000 bavuga ave turumva ko abantu batuye bakora n'undi batuye bafite pansiyo yego ntawabuza abantu gushaka wenda pansiyo ya kabiri iri supplementaire cyangwa se yindi udongo ushobora gufata assurance nyinshi kugira ngo wenda no muri zabukuru uzabone amafaranga menshi nta bikubuze teko ari kwemerera ariko urabona ko cyari ikintu cyari kigenewe abantu badakora cyangwa se bakora muri ziriya bintu imirimo ya nyakabyizi bacuruza bucogucogo bagira gute bideburuya ibintu nk'ibyo ngibyo kwa urumva noneho nabo ngo byari bigenewe ariko urabona ko harimo abenshi batuye bakora n'ubundi akaba nabo bafite amafaranga menshi kuko bafite 30% noneho ikindi kirentiriga muri imibare y'aba bantu baduha baratubwira bati 70 muri ziriya 24,000,000 bavuga zimaze kugera mu kigega cya ejo heza baratubwira ngo leta ifitemo 10% mu byumve neza ngo leta yagizemo uruhare rwa dipurusa noneho bumva ko abanyamuryango ngo bafitemo uruhare rwa 78% ariko ngewe ikinye interesa ni iriya dipurusa yavuye hehe iriya dipurusa ntabwo ishoboka impamvu idashoboka
harimo ibibazo byinshi kuba twabonye ko kuba mu cyiciro cya mbere kugeza mu cya gatatu urumva hano harimo abaturage hafi 96% leta ivuga ko ayo ishobora kubaha makeye kubongeraho make ni 50% abo mu cyiciro cya gatatu abaturage 50% abo ni 50% ariko urabona kandi n'abandi 46% igomba kongeraho 100% donc wakutse 15 ukaba 15 urumva leta muri rusange muri niba ari amafaranga zira miliyari 24 bavuga abantu bayatanze bayakotije ari abaturage basanzwe bo hasi mu kicyo cya mbere cyaka bica gatatu leta yagombye kuba nibura yashyizemo 50% kuko nibyo yasezeranije abantu urumva ko angari bibo noneho rero niba itayagezaho twavuga dushobora kuvuga ko dufite uburenganzira bwo gukeka yuko ari amafaranga ashobora kuba yari ariko tizasiyo z'abantu babakire babandi mu kiciro cya kane cya kimwe leta idafasha akaba ari nazo mpamvu tubona ko leta nta mafaranga yashyizemo kubera ko ntabwo ari ikeneye kuyashyiramo kubera ko iyo ukotije uri umukire uri mu kiciro cya kane leta nta mafaranga gushyiriramo akaba ari nazo mpamvu ubona nyine harimo amafaranga make diplusa umuntu yakeka ko ari amafaranga yayinjijwe na atari abaturage bo hasi bayatanze ahubwo yatanzwe n'abantu bakire akaba ariho batanze bashyizemo iriya migabane noneho bari abaturage bo hasi bakaba ntawe bashyizemo ko iyo bayashyiramo leta nk'uko yabisezeranyije yari kubashyira amandi angana nayo bashyizemo tukabona ko noneho pari zayo nazo zazamutsageza ku 50% ariko ntabwo ariko bimeze baravuga pari zabo ni 10% gusa urumva ko angahe harimo ikibazo cyangwa se ari amafaranga nk'uko imiliyari 24 bavuga yase usibye ko wenda harimo na 30% yaba ari abantu ziriya miliyari bavuga niba zaravuye mu baturage basanzwe bariya badakora bakora uturimo tworoshye two kwidiburu yaba atari abakozi akaba ari bayatanze ni ukuvuga ko leta yababeshye nta mafaranga yigeze bashyiriramo niba ari amafaranga ari ayabo nuvuga ko leta yababeshye yarababwiti muzana amafaranga nzabashyiramo angana nayo mwashyizemo cyangwa se mbahe 50% nayo mwashyizemo ariko ntabigize ishyiramo yarababeshye kubera ko iyo ramuke yashyizemo niba ari ayabo koko iyo niba ari amafaranga ari ayabo nayo agomba gushyira amandi angana na 50% na za n'ijana ku ijana ugasanga wenda bigize hantuka hagombye kuba harimo miliyari nyinshi za leta ariko nta zirimo urumva ko baravuga ati ni 10% gusa urumva ko angaha rero harimo ikibazo gikomeye cy'uko leta ishobora kuba yarabeshye abantu ngo nimuzana amafaranga nzabongerera nzabashyira mu kigega nzashyiramo angana nayo mwashyizemo mbongerere cyangwa nshyiremo 50% ariko bakaba yarazanye iyo ntigiriye abo iyashyiriramo kandi hari indi mibare nigeze kubona igaragaza ko abantu bashyiraga amafaranga muri ejo heza ariko leta ya yandi yabasezeranije ngo izajya ibashyiriramo ibongerera ntiyashyiremo ahangaha rero iyi mibare irabyerekana neza ko leta ishobora kuba yarababeshye cyangwa se wenda aya mafaranga ataravuye mu baturage muri bwa buryo bwo bagenda bakoresha igitugu bagishyira ku bantu yumva ko amfite muri ejo heza mugomba kubyumva ko hari hazamo ikintu cy'imihigo nkaza mitiweli ni ukuvuga ngo umuntu mu karere ke mu kagari ke mu murenge we babatera babotse igitutu bati mugomba kugira abaturage bangana gutya na gutya biyandikisha muri ejo heza bamwe bakajya imbere ya perezida bakabikoramo imihigo ni ukuvuga ngo rero yagiye kwakaba amafaranga abaturage ahera wenda kubakora kuko nibo bafite ibyo batanga akaba nazo mpamvu ubona ko hari abantu bakora n'ubundi bari bafite pansiyo n'ubundi ariko barayabatangishije icyo cyumvikane noneho bakajya benda no mu bacuruzi bari abantu babaherwe n'iki byose nabo bakabota igitutu muzana amafaranga mushyire muri ejo heza wenda bakayashyiramo ariko abo bantu leta ntabwo iyo bayashyizemo bo ntabwo leta ibashyiramo imisanzu bo ntacyo ibongerera akaba ari nazo mpamvu wenda tubona hajyamo amafaranga ariko leta ntayo yashyizemo yo kongerera abantu bakotije igisobanuro kikaba ari uko nyine nk'uko nari nababwiye yuko ayo mafaranga ashobora kuba yaratanzwe n'abantu b'abaherwe abantu b'abakire bo mu byiciro byo hejuru babandi leta itajya yongerera vola ahangaha ni ikibazo ntabwo baduha detaye ngo batubwire ngo aya mafaranga yinjiza imiliyari zatanzwe n'abantu bameze kategori z'ingizi icyiciro cya mbere cyatanze angana rya ibyiciro byo hasi by'abaturage byatanze angana gutya nta detaye baguha wumva rero ko utubaro duraye guspekura ariko ari amafaranga 10% bavuga leta yashyizemo ni make cyane ugereranyije nayo yari yasezeranyije abaturage ikindi rero umuntu yavuga ni uko bigaragara ko harimo imibare isobana hari inkuru yasohotse muri 2020 ku itariki ya 10 no ku itariki ya 20 2021
bavugaga ko ngo abanyamuryango bamaze kugera ku 950. Iyo ni nkuru mu gihe ko ariko urabona turi muri 2022 mu kwezi kwa 11 batubwiraga ko abanyamuryango ba ejo heza bamaze kugera ku 950. None turi muri 2022 hashize imyaka 2 baratubwira ko ngo bageze ku 1900. None ukabona ko ahubwo ibyo batangaza ukabona ko abanyamuryango bagenda bagabanuka, ubona ko ngo harimo n'ikibazo gikomeye donc imibare yabo itumvikana. Ikindi nanone umuntu yajijinganyaho nuko murabona hari imibare twabonye mu bihe bishize batubwira bati barekana ukuntu uturere twagiye turushanwa mu kuriha mitiweli. Noneho biza kugaragara ko iyo usomye neza mu mirongo ubona ko COVID-19 yagize ingaruka zikomeye ku baturage kubera ko batanze mitiweli nabi aho COVID itereye. Kubera iki? Kubera ko COVID itaratera uturere twajyaga tubutwa nyuma ukurikije imibare yabo, ariko uturere twajyaga tubutwa nyuma mu gutanga mitiweli twabaga dufite 70% by'abaturage batanze mitiweli cya 69%. Ariko noneho nyuma ya COVID mu mibare iheruka wasangaga hari uturere tugeze kuri 5 tutagejeje kuri 50%. Utundi twari dufite 40, hari n'agafite 39%. Bikagaragara umuntu agahita abona ko COVID-19 yagize impact, yagize ingaruka ku bubasha bw'ubuzi bw'abaturage, bananirwa kugura mituweli, akaba nazo mpamvu nyine habonetse uturere twinshi abantu batariha mituweli nk'uko bayirihaga mbere ya COVID. Ku imibare yaragabanutse, urayibona uhita ubisoma ukabibona. Noneho rero njye nkibaza nti niba imibare ya mituweli yaragabanutse kubera COVID-19 kandi impamvu zumvikana intambara COVID-19 abantu bataye akazi barakina ibiciro biratumbagira abantu bananirwa kugura mituweli, byo biragaragara mu mibare. Nuko nabwiraga imibare rwose ni mito cyane, batanze mituweli nabi aho COVID itereye ugereranyije nuko bayitangaga mbere ya COVID, imibare irabyerekana. None ni gute abantu bananirwa kugura mituweli kandi ariyo ihendutse y'amafaranga 300,000 mu mwaka, noneho bakatubwira ko ahubwo ejo heza amafaranga yazamutse? Donc babashije kugura ejo, donc muri ejo heza muri 2020 batubwiraga ko ngo mu kigega amaze kugeramo 8 billion. None muri 2022 baratubwira ko kimaze kugeramo 24 billion. Ubwo ni ukuvuga ngo muri ibi bihe bya COVID n'intambara abantu bakenye bagata imirimo bagakena cyane ndetse nikagirana impact igaragara kuri mituweli, abantu bakanangwa kugura mituweli, ariko muri ejo heza amafaranga yariyongereye. Aya mafaranga rero yavuye hehe? Bishoboka bite ko abantu bana ariko kugura mituweli bigaragara mu mibare ariko bakabona amafaranga yo gushyira muri ejo heza kandi ariyo miti cyane, ari 10,000, 10,000 na 10,000? Ahangaha ni ikibazo umuntu yakwibaza cyatuma umuntu akemanga imibare yabo. Ariko rero impamvu wenda niba bavuze ati amafaranga ariyongere kandi turi mu bihe bundi rujikoma yagombaga kugabanuka, amafaranga yo muri ejo heza agomba kugabanuka nk'uko mitiweli yagabanutse ubasha buzi bw'abaturage bukagabanuka kubera COVID-19 n'intambara, ntabwo byashobora gutumbagira. Impamvu wenda igisobanuro kimwe gishobora gutuma umuntu yabona ko byatumbagiye ni ukubera gahato kubera ko mitiweli bayitangisha abantu ku munwa w'imbunda bayima serivisi. Bavuga ati hari inkuru nyinshi nagiye mbona bavuga ati uzajya mu biro uzajya kwandikisha umwana wawe ntituzamwandika nta cyangombwa tuzaguha, kereka ubandi kwerekana ko wazajya amafaranga muri ejo heza. Uri umuturage uhinga mu gishanga cya leta mu muciri, nudatanga ejo heza, nudatwereka ko watanze amafaranga muri ejo heza, turakwambura imirima. Abandi nabuye muri inkuru abahinzi benshi mu Mutara, abamotari ngo bakabatangisha mituweli, n'abantu mu makoperative bakabatangisha mituweli ku ngufu, ariko ubwo n'urundi ruhande nanone rubi, bakamara nk'umwaka umwe 2-3 batarabona icyemezo cy'uko batanze amafaranga muri ejo heza kandi barayatanze. Donc hari nk'aho bajya kwaka ibyangombwa bakabwira abantu bati erekana ko watanze muri ejo heza niho tuguha serivisi, noneho ngo akagenda agatapa kuri intuza ye areba agasanga nta mafaranga yigezaho kandi amaze imyaka 3 ayatanga. Abamotari barabyerekanye, donc iyo ka mu bamotari yaraboneka mu bahinzi mu makoperative n'iki byose, abantu benshi batanze amafaranga n'abakora muri za VUP y'abaturage bakabaca amafaranga bakayakata ku mushahara bakagira bate, ariko bakamara umwaka nta kimenyetso cyerekana ko abo bantu batanze amafaranga. Donc barayabariye kubera ko ntabwo wazajya muri kwaka amafaranga yawe muri ejo heza ugiye kujya muri pansiyo uvuge ngo natanze amafaranga imyaka 5
nta kimenyetso na kimwe ufite cy'urupapuro cyerekana ko amafaranga yatanze ngo narayabahaye gusa barayanciye, ariko wajya kureba ugasanga izina ryawe nta mafaranga yigeze ageraho, bafite ukuntu ngo batapa bakareba bagasanga amafaranga ntigeze agera kuri konti, kandi bamaze igihe kirekire bayatanga. Urumva ko harimo ibibazo byinshi cyane, ni na n'uburiganya bwinshi cyane, n'igitugu kinshi cyane kinshi cyane, ariko n'imibare yabo ntago ihura. Reka nikiraho ngaho njye kwa Denise Rugendo, ndumva yatanga igitekerezo kine bagifite tukaba twanarangiza. Ijambo ni ryawe Serugendo. Bo urakoze ya Serugendo, buriya ku bintu byanyu na economy nawe arabyumva cyane ndakundusha, ariko yashobora kugaruka vuba, ariko nagira icyo mvugaho gusa byinshi kubyuvuzeho. Wavuze kuri pansiyo cyane y'abantu rwose muri ya mu Rwanda haba ikintu cyo kwiyemera no kwirata mu by'ukuri. Ndabizi yuko yenda ibi mu bihugu byateye imbere batanga amafaranga yo kubeshaho abantu, kandi na pansiyo nayo ikaba iriho, buryo iyo udakora hari amafaranga baguha yo kuzagutunga mu zabukuru, kimwe n'iyo udakora nicyo kimwe. Ariko abangaba bavuga leta yari gutangira amafaranga wavuze, bagomba kuba ari abantu nyine bamugani badafite akazi batishoboye, mbese nayo bivuga ko itayatanga, kandi ikavuga yuko ibintu birimo muri leta y'u Rwanda mu gutanga amafaranga hari byinshi usanga by'ibinyoma rwose, by'ibinyoma pe. Urumva ucyegeranyije n'icya mitiweli, none umuntu niba badashobora kumubonera mitiweli iyo kugira ngo yivuze igihe akiriho, bazamuteganyiriza ejo heza gute? Ko mitiweli ubwazo niyo niho wavuga uti yende umuturage uriho ntabwo ari kwivuza, burya gusa hari n'inama abaganga bagira abantu, hari inama abashinzwe iby'ubuzima bagira abantu kugira ngo batandura yende indwara igihe zateye, hari imbese hari ibintu byinshi bijyanye n'ubuvuzi ku muntu, ku bantu bari kuri mituweli, ubundi leta yakakwiye kubikora, ariko byose ntabyikora. Ariko kutubwira ngo hari uguteganyiriza abantu ku bintu bijyanye na mituweli, imibare yose wagiye uvuga n'ibitandukaniro ni iki, byose byerekana yuko ahubwo njye mbona ari nk'ibintu byo kugira ngo bacange nyine babavana aha bajyane hirya bajyane hino, ariko mu by'ukuri byo bateganyiriza ntabwo ari ibintu bigaragarira hanze n'amaso. Bavuga ko abanyarwanda biyongereye bari kwegera hafi miliyoni 13, bivuze yuko nyine ubwo bwiyongere bwabo kuko bukeneye guteganyirizwa ejo hazaza. Ariko ntago wafata umuntu utariho utameze neza, hari abantu barwaye ubukene ubibona nyine, barwaye bafite isuku batagira isuku batagira amazi. Deje ubwabyo kugira ngo ujye kuvuga ngo ugiye guteganyiriza umuntu utagira amazi imwiki gihe tugezemo, nabyo ni ikibazo. Nese amazi ko ariyo abantu baheraho, ntitubuze ibyo kurya, ntitubuze aho kuba, niki ariko nibura ubahe n'amazi ahagije. None ibyo kubateganyiriza bazateganyirizwe, ariko no mu mibereho yabo y'iki gihe bariho, atari ukubona abantu bagwa imidari bashonje b'umwanda, kandi ahanini umwanda nyine ubaho kubera kubura amazi. Kuba udafite amazi abantu boge ntibisukure, ugasanga bazanye n'amavunja, barwaye amavunja, ibyo byose ugasanga ni ukuntu abantu baribihebye. Rimwe na rimwe iyo bari kubivuga hari igihe usanga ariho gushinyagurira abantu, birumvikana ko hari abantu bafite amafaranga hariya bashobora no kwiteganyiriza ubwabo ku giti cyabo, ariko bake cyane. Ariko la majorite y'abanyarwanda mu gihugu batunzwe yenda ni mirimo isanzwe y'ubuhinzi ari nabo benshi, ntago leta ntago ntekereza ko yajya kubatangira amafaranga yo kwiteganyiriza ngo bishoboke, ibyo bintu ntago bishoboka. Ahubwo icyakabaye cyiza bakore ku buryo babona akazi, bongere iyo mirimo y'ubuhinzi, bongere imirimo ya serivisi nk'ibavuga by'ubukerarugendo n'amahoteli n'iki, ibyo bintu byagombaga gufasha abantu kubona akazi karenze by'ubuhinzi. Ubuhinzi no mu buhinzi kuri abakoze amakoperative ntabwo ari ibintu bibi, ariko FPR turayizi ikora ibintu bibi cyane. Nubwo ugasanga ibyo by'amakoperative iyo babikora abantu bari kujya mu bakabikora neza, abaturage ntibajye birirwa barira kuri abamburwa na ba rwiyemezamirimo, abantu bari kubona akazi bakajya batanga yenda n'imisoro, niyo pansiyo nabo bakaba banayitangira, batari abantu bavuga ngo barabatangira kubera ko nta kazi bafite. Ariko iriya leta y'u Rwanda uburyo igira abantu abashomeri ikabagira abakene,
abantu ugasanga umuntu yarangije yenda nka university ariko yenda umunyamahirwe aracuruza amazi cyangwa ibyo bita mitiyu ukuntu bacuruza intuza izi nite za telefone ugasanga umuntu urangije university igize amahirwe arabona akazi ko gucuruza amazi cyangwa utwo tuntu two ku muhanda ubwo se uri urambwira ngo amafaranga yava hehe nese leta hari ibintu byinshi yakagombye kuba yarakoze cyangwa ikora na nubu ariko itigeze ikora ubwabyo kuba warize yenda reka tuvuge ko yenda secondaire cyane ntago zigifite agaciro nko hambere iyo urangije secondaire mu by'ukuri kubona akazi ntago abari ijana ku ijana uko wahita ukabona ariko nibura bashyiraho amashuri ariyo abafasha kwihangira imirimo vuba kandi n'imirimo ikiyongera bagakora mu makoperative nkayo twavuga y'ubuhinzi n'ibindi byose bikenewe muri mu transport n'ibindi n'ibyo by'ubukerarugendo ariko ibyo bintu byakagombye kuba ari base ahantu umuntu wese ashobora kwibonera umushahara akitunga agatanga umusoro muri leta akishakira n'iyo pansiyo yo mu zabukuru ariko ibyo byose uzasanga abashomeri ari benshi cyane yaba bize yaba batarize bose ari abashomeri none se kuki badafasha bariya abantu bazunguza bo ku muhanda bagataro ni ukuvuga yuko se ngo abo ngabo bazabaha amafaranga yo kubiteganyiriza ibyo bintu ni ukubeshya abantu rwose ni harimo ibinyoma byinshi harimo ibintu bagenda bavuga nko kwirata kwerekana ko igihugu cyateye imbere kandi mu by'ukuri amaso icy'amaso atwereka ni uko ubukene buhari ahubwo kurusha uko bwahoze mu hambere gutanga mituweli aya mafaranga yose yaba za mituweli yaba ejo heza yaba biriya bigega byose by'agaciro n'iki bajya bagira usanga byose biri ku muturage sinzi niba ari ikiganiro niba ari ikiganiro cya Serijejo twigeze gukora donc abantu bavuga bati umuntu ajya kuguza amafaranga ngo atange imisoro muri leta urumva kugira ngo utange umusoro ukajya kuguza kandi icyo usorera mu by'ukuri ni ukuba ko kiba kitanakungura ejo ukagiza tuwe nka buriya butaka se nka buriya hari ubutaka bwinshi butabyazwa umusaruro hariya mu Rwanda ariko uba ugomba kubusorera none se ubwo ngubwo uwo mukene umeze gutyo udafite income mu by'ukuri udafite amafaranga yinjiza ukambwira ngo ugiye kumuteganyiriza kandi yenda intege arazifite tubona abantu benshi b'abagabo b'imyaka 35 ariko wamureba ukagira ngo ni umuntu w'imyaka 60 w'umusaza biriya bintu ni ibintu bibabaje kandi benshi hari abagwa ku muhanda nabo tujya tubabona hari abo leta itemera ko bafotora ubungubu urabona bariya nk'abacyuma batuzaniraga inkuru mu by'ukuri zerekana uko ubukene bumeze barabafunze kugira ngo ibyo byongere gukomeza kugaragara buriya wagira ngo wenda abacyuma hari ikindi babahoye ikindi ni ukugira ngo tudakomeza kubona biriya bintu leta ibibeshya ngo abanyarwanda bateye imbere kandi mu by'ukuri inzara yarabishe inkuru cyuma yazanaga avanye mu baturage hehe hose zerekanaga neza uko igihugu kimeze ku buryo uzibonye cyangwa uzumvise wese ahita avuga ati iki gihugu ukaba wamenya aho gikarasa ariko kugeza ubu bariya abantu impamvu bafunzwe baragira ngo ariya mabi ya FPR ikorera abaturage ye kujya ajya hanze kuko bavuga ngo barakize ngo baratangira abantu ngo pansiyo mituweli sinakubwira ngo batanga ari nyinshi aho wari uzi uti batanze mituweli yariyongereye muri iki gihe cya covid neza amafaranga akazi kavuye hehe kavuye mu ijuru se turabizi bagize bashoye amafaranga menshi mu bintu nyine ibyo by'ubukerarugendo by'amahoteli n'iki ariko nta mu gihe cya covid nta bantu bazaga mu gihugu ingendo zari zarafunzwe n'abantu bahabaye guma mu rugo n'abavaga mu ntara bajya mu zindi birahagarara none se ubu ngubwo mu by'ukuri gutanga mituweli byiyongereye gute ni ikiboko umuntu yenda yavuga ngo ni ikiboko nk'uko ukajya kuguza nk'amafaranga ukaba wajya nko muri banki yenda niba uwo bemereye akaba yaguza ngo ariko ngo akunda atange mituweli ubwo urumva ni ibintu bisa nk'aho mu by'ukuri biri cheap byo kugurisha ubuzima bw'abaturage kandi nta n'icyo byari bitwaye niba n'umuntu yereka ari umukene ubundi uko byakwiye kumera ibindi bihugu biravuga biti ntago dukize dukeneye imfashanyo abandi iyindi miryango mpuzamahanga ikagoboka cyangwa n'ibindi bihugu bikize ariko iriya leta y'u Rwanda uzasanga ihishe ubukene ngo itazavuga ko ifashwa uwo muturage usanga yapfiriye mu nzu kera hajyaga haba iriya miryango ya karitasi yafashaga n'abantu no kwiga igafasha no mu gihe cy'intuza cy'inzara yaba yaje ikabagoboka ariko ubu ngo ntabwo bashobora kuyemerera kugira ngo ibe yakora ngo kugira ngo berekane ko ngo u Rwanda ngo ruri mu bihugu byateye imbere ngo rutemere imfashanyo z'amahanga cyangwa z'abandi bantu bashoboye gufasha ibyo ni ibintu byose bakora mu by'ukuri byo guhemukira abaturage
bagafata kare agatsiko k'abantu wabarira kubitwe intoki ugasanga niko kakize nk'amazu meza iki nibo bashobora kugenda mu muhanda wa Kigali bonyine abaturage agomba kuba afite inkweto atazifite yagumiyo ugasanga ibintu byose iri FPL yakoze mu gihugu mu byukuri ni ibintu bibabaje cyane yenda umuntu yashimira abantu bose bagiye bayivamo kugeza ubu ari hanze hari abantu benshi tuba turi gukomunikana ku ma Twitter yose bari hanze nabo bababaye bavuga bati cyane cyane nk'abari muri FPL cyangwa bari irwanye bari nk'abasirikari bose bavuga bati iki ntago ari byo twarwanye rwose bakemera bakajya hanze bakajya kuba impunzi bwa kabiri ya koro abyenda ni abantu bavuye hanze ibi ni ibintu bibabaje cyane rwose ugasanga abantu baravuze bati tugiye kurwanira igihugu dutahe nta butaka twagiraga twacunaguzwaga hanze mu bihugu twahungiyemo yenda nitujya mu gihugu cyacu tuzabona aho twubaka tuzagira ubutaka dufatanye n'abandi ariko ugasanga bose bongeye gusubira mu buhungiro ibihugu by'i Burayi buzuyemo mu bihugu bya Afurika hose buzuyemo noneho abantu bagera baba bari Kigali hariya ako gatsiko kiyemera ngo batangira abantu ngo bira ni ibintu by'agashinyaguro ni ibintu by'agashinyaguro ahubwo uretse kubaseka gusa kubaho urw'amenyo nibyo ngibyo yenda twaherewe tuvuga duti Kagame arimo arahisha imitungo ye ariko yamaze abaturage arabamaze nta kintu mu byukuri abasigiye ubu koko Edouard ko ubona ubuhungiro bumeze neza cyayenda twari ko turi mu bihugu by'i Burayi ariko reba nk'umuntu wahungiye nko mu bihugu bya Afurika kera muri ya myaka ya kera akongera gusubira hanze bwa kabiri azi uko ubuhungiro bumeze none akaba ari impunzi ubu ngubu akaba nawe arebera hanze bari abantu mu gatsiko bose uko biyerekana birata biyemera ngo bafite iki ubu ugasanga umuntu mu by'ukuri ntiyitaye kuba yenda niba afite n'umwana waguye kwa ruriya rugamba barwanye niba se nawe yaragize umutungo atangayo ugasanga asa n'uwakoreye ubusa birutwa naho yagukoreye zero ubwo mbwira ukuntu abo bantu iyo mivumo yonyine ubwayo uyu Perezida Kagame turi kuvuga iyi mivumo ni imivumo uwe ubwe yikoreye ahubwo azahora nazerera ashaka naho ahisha nayo mafaranga uyenda yabonye umwanya wo kwitegura ntago ari ntago abaye nk'umwomba duko yavuze bacakiye mbese we yabuze uko ajya no kuyahisha ariko Kagame yagiye abona igihe akagira umwanya wo kuzerera n'ubu ngubu ariko imivumo ni ishobora no kuzamwica rwose ni ishobora kuzica kare agatsiko abantu bakarimo bagire biga ubwenge bikosore naho ubundi niyo rwose nta cyabakora ariko n'imivumo y'abantu bahemukiye ngiye ndumva ishobora kubagiraho ingaruka kube kwirwa babeshya ubundi bazi neza ko ibyo bavuga atari ukuri umuse twese ntitubinyomoza abo ntitubafite abantu ntituzi uburyo babaho Edouard ndumva ibintu byaba bibabaje kuba dukomeza kumva ibi by'aba bantu ariko dusenge yuko tuzakomeza kubivuga mpaka abanyarwanda bibohoye byanze bikunze igihe kizagera bavuge bati biturabyanze kandi igihe kiregereje byo nta no gushidikanya akomeza ashakishe yenda nabo ngabo n'abamwegereye bose ubwo barimo babashakisha aho bashyira ayo mafaranga bagiye biba baturage ubundi u Rwanda tuzarubona ari ruzima kuko ntago bigaragara nubwo byumvikana ukuntu abantu bahungira nk'abantu b'impunzi yenda uretse na hano mu bihugu by'i Burayi abantu bahungira muri Afurika na biriya bihugu bya Mozambique bya Congo Brazzaville yose za Zambia baritunga iyo kari agatsiko katagiye kuba durumbanya baritunga bibeshaho ntusange bandabura bakenye ariko noneho mbwira bo mu Rwanda impamvu umuntu w'imyaka 30 umubona nk'umuntu w'imyaka 60 urumva ari ibintu bibabaje cyane bishekeje abana baragwingira n'abantu bakuru bakagwingira warangiza ukavuga ngo nguri kubashakira ngo ejo heza ngo cyangwa izo pansiyo y'ejo iyo izabukuru kandi deje umuntu ari kugaragara nk'umuntu ntazayigeza mu iyo myaka cyangwa na mitiweli ntashobora kwivuza ibyo bibazo twagiye tubivuga kenshi biba muri mitiweli ubwo rero ukibaza utese abanyarwanda bagiye hanze mu bihugu bya Afurika deje bashobora kwirwanaho ntibagaragare nkabishwe n'inzara ariko mu gihugu bikabananiza iki kandi bari mu gihugu cyabo ubwo rero ni kare agatsiko nta kindi nge numva nta kindi narenza kugira ngo mvuge byinshi ariko iby'amapansiyo biragoye kugira ngo umuntu abe yabyemera hari imibare bagenda batanga na kwiba bashyira mu byiciro iyi mibare bagiye uvuga yose ni
ni imibare nkuko babivuga nyine mu nyandiko ariko mu mikorere mu byukuri ni ugupfa bahinduye abaturage abantu bo banya kwigendera nta kindi tuzakomeza tubivuge tubwire n'abandi badufashe abakora bakore abavuge ariko mpaka mu byukuri karagatsiko kagiye kandi nicyo numva navuga narangirizaho cy'ingenzi kuko igihe abazaba kiri hariya nta mahoro abanyarwanda bazagira Edouard numva nagarukira urakoze urakoze cyane mushimiye urakoze cyane ndagushimye na serugendo yanagiye arafite ibibazo byihutirwa agomba gukemura uwo mwese rero ndabashimye gusa ntarangiza hari inkuru nk'ebyiri nagira ngo mbabwire zantangaje naho Kagame yavuga ngo bagomba kugira gutera ngo bagomba ku Afurika bagomba gukora uburyo gushaka uburyo yihaza mu biribwa umuntu Kagame afite abaturage 80% bari mu buhinzi akabagenera bije y'amafaranga ari munsi yane ku ijana umuntu akagenera akubaka ikibuga cya golfe yitwaye amafaranga aruta bije y'ubuhinzi ubuhinzi butunze abantu 80% yarangiza ngo arashaka ngo uburyo ngo mu magambo meza cyane ngo arashaka uburyo ngo Afurika igomba gushaka uburyo ngo yakwihaza mu biribwa ntidukenere imfashanyo ziva mu mahanga uzabikemura ute ubaka ikibuga cya golfe kiruta bije igenewe ubuhinzi ubugenera ubusa 3% cyangwa 4% ya bije y'igihugu urumva rero ngani ni no gusetsa imikara gusa mu kindi naho bavuze ngo rege kiriya kigo cy'amashanyarazi gikurekweza amashanyarazi mu Rwanda ngo rege ngo ikeneye miliyari 600 z'amafaranga y'u Rwanda ngo kugira ngo abanyarwanda bose ngo basigaye ngo abanyarwanda bose 100% ngo babone amashanyarazi kandi abanyarwanda bungu uko bari mu kubitubwira ngo 73% ngo barayafite okay reka tubyihorere twemere ko ari byo 73% bahari bafite amashanyarazi nuvuga ko 27% nta amashanyarazi bafite kandi abo 27% hakenewe miliyari 600 z'amafaranga y'u Rwanda cyangwa se miliyoni 600 z'amadolari kugira ngo abo bantu 27% b'abanyarwanda cyangwa ingo 27% zicanirwe ingo 27% zicanirwe ni ukuvuga ngo iyo ufashe convention center amafaranga yubatse convention center ugashyiraho na kibuga cya golfe barimo bashaka kubaka ubu ngubu convention center inzu imwe na kiriya kibuga cya golfe byashobora gucanira abaturage 3.5 million mu Rwanda niba ukurikije imibare bari kuvuga bavuga ati dukeneye miliyoni 600 z'amadolari kugira ngo ducanire abantu 3.5 million donc wenda ubwo ni abantu ariko ni bo abantu 3.5 million kugira ngo bacanirwe n'amashanyarazi kandi donc niba bakeneye miliyari 600 ariya amafaranga ajya kungana nayo kuba gakira kibuga uteranyije nayo batse convention center urumva ratekereza n'agahinda gakomeye kubona wubaka inzu imwe ishobora guca amafaranga wayubakishije inzu imwe ashobora gucanira umuriro w'amashanyarazi abaturage 3.3 million urumva sinzi niba ntabwo nzi niba imibare ikora neza ariko urumva ko ntabwo ari ibintu sinzi ukuntu ibintu byaba bipanga ariko pour moi ntabwo ari ibintu bizima reka ndekeraho ngaho Jean Pierre urakoze cyane rero oui yeah Edouard ni urukoza soni mu byukuri uretse kumirwa nyine ukavuga utese mu byukuri ubu ngubu aba bantu bo mu gatsiko bazabwira niba Imana ibaho bazayibwira iki kubera ko niba uvuze ngo ugiye kubaka ikibuga mu byukuri se wakubatse uruganda yenda rutunganya ibintu runaka nka kureba bavuga ngo made in Rwanda nyine bakaba bafite nk'uruganda rukora imyenda inkweto se rugaragara ariko kuvuga ngo ugiye kubaka ikibuga cya golfe uzi abanyarwanda bakina golfe uzi uretse abazungu baba banezerewe mu byukuri urabona ikibuga cya golfe cyamarira cy'umunyarwanda uri hariya miliyari 140 z'amafaranga y'u Rwanda tekereza bo reka Jean Pierre reka tubireke tubisubiraho ubutaha ntago zinagarisuje zishira reka mushimire nshimire Denis nshimire Serge na Chantal badufashe kubanga w'ibyuma nshimire n'abanyarwanda bose badukurikiye nabo zadukurikira mwese tubifurize amahoro n'amahirwe kandi mwumve ko Kagame arimo kujya guhisha amafaranga y'abanyarwanda ntagaraye amafaranga y'iby'abanyarwanda arimo kujya guhisha mu birwa bya Belize n'andi hose ahasigaye ni ukumufata umurizo ababishoboye ni ukumufata umurizo mu mugendere hafi abandi mujye mubineka mubitubwire tubimenye ahantu hose yagiye yakorera ikirenge muhatubwire dushyire mu gakarine kacu umunsi yavuyeho aho hose tuzajya kuyashakayo kandi tuzayafata tuzayagarura rwose amafaranga Kagame ari kwiba abanyarwanda murakoze rero mwese mugire ibihe byiza ni kabagemedwari bategura ikiganiro
cy'imibereho mibi y'abaturage akanakibagezaho. Imana ibane namwe. Turakunda cyane kuri radio itaho. Baka na arwa makunja.